kaijema we kaijema nyabusa kayijema kayijema kayijemangun

tugaseka twese duharanira kujya mbere abantu nuko tubaye basiga ntibakingirije ibyuma bagashyiraho n'abazamu basiga bugari z'ingufuri bakabika no mu bitamenyetore basigaye bakora imyuka ntihumanye inshuti zabo abasigaye bakora imparo zimwe bikwiza kirinduzi abantu tuzatera imbere twese cyangwa tuzarembuke twese ni twebwe tuzaba tubikoze kuko nguko ubandanivavikani naboriwe ujubona tuhura tukaramukanya ujubona tuganira tugaseka twese duharanira kuja mbere

baba kazi du buza tu kavatzen gorutamongi baniya maje ibabaya ramadidi yama raba oni siri si nguka tugakinga ibyo byose nitwe tubikora naho ngaho tubera babiri tugize urugundo rutibanza nk'abantu b'isi twagenda bumwe rubanda ntibabi kandi na buriwe ku buryo tukaramukanya ku tuganira tugaseka twese duharanira kujya mbere y'uko haba tubaye amatwi yawe yaguha ye byinshi ngo hirya yo hino bigacika ibi mu bihora birwana bipfuye abayobozi babyo amarira agimba ukujya imibu y'amaraso menshi ababishoje basinziriye ingorwa zishingira ku icumu Abantu bantu koko tugirwa ngo nyamara ntawe rwanditseho ubumenyi

umuhanda ni babikani na buriwe ku buryo ubona duhura tukaramukanya ku buryo ubona tuganira tugaseka twese duharanira kujya mbere nta bantu nuko tubaye nyine

twigeze inama kandi urekerura nawe uzakugungura nawe uzakugungura witwaje igipindi ushitura benshi utangira shugure utangiye ubukinduzi tumenye uwo wibagirwa bagufashije utubibamo munyangire shitanishitaniwe shitanishitaniwe nawe uzagukungura wigize inama kandurekerora nawe uzagukungura nawe uzagukungura watangije akandoye utangiza agafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi ukoreshe igitugu utubiba mu bwoba ukekekesha rubanda shitanishitaniwe shitanishitaniwe ntawe uzagukundura wigeze intama kandi urekerura ntawe nawe uzabukungura watunyaze gakondo uhanika imisoro bamura basenyera abanzura bafunga dukoresha twa tuzi kongera ubushomere nimba akazi nshimbutwa shitanishitaniwe shitanishitaniwe ntawe uzagukungura wigize inama ntawe uzagukungura ntawe uzagukungura kandi hari kakibogora ya mudongo igihe imana ryarya umwezi mururu na nyakarenzo mushenge nka mizirezi imigezi rusizi na rubaya utu yose we muteze amatwi radiyo urumuri kuri uyu mugoroba turi ku wa gatanu tariki ya mbere ukwezi kwa kane kwatangiye tariki ya mbere mata bibiri na makumyabiri na kabiri tubifurije rero intangiriro z'ukwezi kwa mata nziza tubifurije kandi nanone ibiganiro byiza by'uyu mugoroba ibiganiro dutegurana urukundo dukurikije n'ibyifuzo mpamvu inshuti mukurikiye ya radiyo urumuri uyu mugoroba muri kumwe n'angi ari wizi si nk'uko ababirebera ku mashusho mu mbona ariko nkaba ntari byenyine murabona yuko ndi kumwe n'umushyitsi ndi kumwe n'umutumirwa jean jacques bosco ugiye kutugirira ikiganiro ku ngingo turi bubaye muri aka kanya reka tubaze tumuhe ikaze jean jacques bosco twishimiye kukubona twishimiye kubana nawe muri radiyo urumuri muri seriyo za radiyo urumuri dore ko hari hashize n'agahe mumeze neza aho ngaho vankuveri tumeze neza urakoze kandi agusubije bwana louise mpunga nibyo koko hari hashize agahe ariko nayo ngiye kubona ngo badapfe ni bo nta mwenda w'urupfu dufite ahubwo ni ukubera ko yenda covid yatumye abantu batisanzura ngo batembere turahakomeye karimbo no gusuhuza abakunzi ba radiyo urumuri n'abo mukorana ndetse n'abavandimwe bacu bari ku isi hirya no hino tubifuriza ko bazumva iki kiganiro kikabagwa neza bakajya ibyo bungukamo ariko tunabifuriza no kugira ishyya n'ihirwe n'ubwo bitoroshye mu buzima bw'iki gihe bwacu urakoze cyane ya ibyo birumvikana tuboneye umwanya nyine wo gukomeza abagenzi bacu wenda baba bafite utuntu tubaremereye ku mitima dore ko abanyarwanda aho bari hose aho turi hose tutabuze ibikomere ariko rero radiyo urumuri niyo mpamvu buri mugoroba iminsi irindwi kuririndwi ibazanira agashyuhe ku mutima nk'utwo turirimbo twabagezagaho mu kanya ibiganiro birimo amakuru ibiganiro birimo abatumirwa beza batwungura byinshi nk'uyu turi kumwe jean jacques bosco aba ari ukugira ngo tubazaniye agashe ku mutima nshuti muduteze amatwi mukunda radiyo urumuri umushyitsi wacu rero jean jacques bosco akaba atuzaniye inkuru nziza uyu mugoroba atuzaniye inkuru nziza atubwira yuko bibarutse burya igikoma aba ari ngombwa kuri radiyo urumuri igikoma turagitanga jean jacques bosco rero atuzaniye inkuru nziza y'uko bibarutse umwana rwose wavutse neza ufite ibiro byinshi kandi utuzaniye amahoro n'imigisha mu muryango umuryango mugari w'abanyamakuru umuryango mugari w'ibitangazamakuru dufite bigize ubukungu bwacu bayavanga umwana ni amaboko umwana abana ni amaboko kwibaruka bitera ababyeyi ineza bibarutse rero igitangazamakuru nicyo ari budusobanurire uburyo cyavutse impamvu cyavutse ibyo gituzaniye ibyo byose turabimubabariza abidusobanurire ariko nihuse nagira ngo bwana jean jacques bosco ngo amazina y'icyo kinyamakuru n'imiterere yacyo muri rusange ijana n'iryayo eee urakoze bwa uri na mukuru wanjye kuba utwifurije kuba twaribarutse uwo mwana muvuze uyu munsi tukaba ari bwo mu kinyarwanda cy'iwacu buriya iminsi irindwi yararangiyeho no kurya ubunyano no kwita izina uwo mwana rero yitwa eritivi impinduka ni indangururamajwi insakazamajwi insakazamashusho ni radiyo televiziyo yitwa impinduka ikaba rero ije kugira ngo ije mu rubuga rw'impinduka turimo impinduka akenshi abantu bategereza mu rwanda navuga y'abantu baba barakandamijwe cyangwa se abantu baba barahejijwe barabujijwe iwabo barahejijwe ishyanga ariko nanone tukavuga tuti uwo mwana namara kugira ibiro byinshi n'imbaraga nyinshi kuko bivuze atangiye ku kuba igitambambuga cyiza akagenda akaba umwana akaba umugabo ashobora no gufasha abandi mu bindi bihugu ku bindi migabane nabo bafite icyo nakwita mbese kubangamirwa mu burenganzira bwa muntu cyangwa se kubuzwa ibintu hafiteho uburenganzira nk'umuntu nk'ikiremwamuntu urebye ni radiyo televiziyo impinduka ije turatangira uyu munsi ndakeka ni mu minota makumyabiri nibwo uwo mwana bari mu musimbi bamufashe mu mubyahi cyane cyane ku kana gatoya ntabwo bagaheka ako kanya ya cyangwa se umubiri wako watonekareje kuko atumbatira neza amaroza ntaratomera cyane cyane ko icyo gihe irimo gufatara akomera ubumbabumba neza umwana ukamubumbabumba neza kugira ngo asororoke azagire ubwenge cyane cyane ugafata usigasira ijosi ubu wabimenye rwose kugira ngo ni ka kiko bitazaga agacurama ubwo rero ni radiyo televiziyo ije kubunganira ikaba igizwe n'abantu urebye ni abantu benshi bahujwe n'uko hari iriya mpinduka ya madamu ivona idamange rya mugwiza bakimufunga bakimuhohotera abantu n'imihanda yose y'isi twishyize hamwe ariko turavuga kumukora uruvugizi byaba byiza tugiye turajya ku maradiyo kuko niyo asakaza amajwi ku buryo bwumvikana kandi akagera kure abo bantu rero tuzagusanga ko mwagiye mutwakira kuri radiyo urumuri kuri ayo maradiyo mwagiye mudufata mu mugongo ariko turavuga tutibariye abantu bakabakaza ikindi ashyikirwa ntakubarikira akazi reka ahubwo tubasange ibyo bakora neza turebe ukuntu twabafashe ahubwo bakabikora vuba kubera ko babikora neza noneho akazi kakihuta ndetse n'iyo mpinduka ikihuta imyiduka iyo tuvuze impinduka tuba tuvuga tuti abanyarwanda bose bagira uburenganzira ku gihugu cyabo nta mpunzi zigomba kubaho kiri cya kabiri abantu bose bifuza impinduka bayigire mu mahoro basangire ibyiza by'igihugu u rwanda rwongere ubu rwanda urebye nako gahinja dufite twari tubazaniye inshuti za radiyo urumuri na nshuti zacu kuri radiyo eriteveyi mu minota cumi n'itanu makumyabiri ni nimukanda kuri imfunyapfunyo eriteve impinduka murabibona ariko cyane cyane ko bagenzi banjye aho bari barimo baragerageza kuboherereza ubwo butumwa ubu musakaze muri benshi noneho umubashe kureba umwana wavutse ndetse munarebe uko mwagira ababyeyi be inama z'uko bajya bamurera kugira ngo azagere ku gihagararo cy'abagabo urebye mu mfunyapfunyo cyangwa se mu iri buriro nibyo nakubwirabwira rwanda revenue ng nibyo nasangiza abakunzi baragye urumuri ariko kubera ko naje kubasura buriya nimumara kunyakira maze gusoma ku gacuma ubwo yenda ndasagaruka mvuye yaba arakoze cyane kuri iyo ntangamarara kuri ubu biryo riburiro navuga uduhaye kuri iyo radiyo televiziyo impinduka abayikoze cyangwa se abayitekereje abayibarutse urabatubwiye abadukurikiye hari amashusho naberetse aka karita kerekana ikirango cy'iyo radiyo nk'uko mubireba ndetse kuri iyo karita hariho na bamwe ngo jean jacques bosco atubwire ndabonaho n'amazina y'abantu ese ni abanyamakuru ni abantu bayi bayibarutse se bwano jean jacques bosco wabigisobanurira mu magambo make yabura kozi n'ibyo burya abantu bafite amatsiko bakabonye kano gakarita twabohereje ngo bagashyire mu mufuka wabo bate kujya bakibagirwa bajye bakitwaza bafite agafoto bagafotore ndetse n'aho bazadushakira barahabona ni kuri adiyeliteve impinduka ati gmail dot com hari na na watsapu batwohereza ubutumwa cyangwa bakaduhamagara iyo radiyo nkuko nabibuze iratangira mukanya ku itariki ya mbere z'ukwa kane ibihumbi bibiri makumyabiri na bibiri ariko simunganagira ngo uhumurize abakunzi banyu n’abatwumva nubwo bwose uyu munsi ari umunsi wo kubeshya ntabwo nje kubabeshya ntabwo nje kubakubita igipindi iyo irahari bibiri na tatu miri itanu yari ntugire impungenge radiyo urumuri izana urumuri radiyo urumuri izana ukuri birazirana rero n'ikinyoma bizirana n'umwijima nta kintu abakunzi ba radiyo urumuri bishisha ku kintu cyose gitambuka hano kuri iyi radiyo ni bwo buryo bwayo bwo kubaho ni ko bayizi nugira impungenge rero rwose ubu butumire bwawe nta kuntu tuzajya tubwitabira ya noneho rero nk'uko warukibajije iyi radiyo iri teze impinduka abantu bagera kuri cumi na batatu bishyize hamwe baravuga bati reka dukore tuzaniye umuganda w'impinduka abamubona ahangaha hari marie jose ufite amahoro hari amburoze nzayimana hari madamu kame hasheri runinya urimo avuga hasi navuga ko ari ryewe reka mite cyangwa se munte jean jacques bosco aba ni bamwe mu bagize iyi radiyo iratangira mukanya ariko abamubonye ahangaha muzakomeza kubabona kuko bamwe bazajya babagezaho amakuru abandi babagezeho ibiganiro ari iby'urubyiruko ari iby'imiryango ari ibya politike ari iby'impinduka guca ubuhunzi ari namwe abo muzahamagara muti natwe reka tubagezeho ubutumwa ndetse nababwira ko buriya mu gikari hari n'abandi bazajya bategurira icyo nakwita iyamamaza niba tuvuge nka ba rwiyemezamirimo bavuga bati nyamuneka muvuge ko twafunguye akaduka hano muvuge ko dufite yenda uko mwatugeraho tukagira yenda ibyuma bya tekinoloji turi kugurisha mbese ku buryo abantu bareba ukuntu banyuze kuri ltd impinduka banakwamamaza ibicuruzwa byabo navuze ko nyine nk'uko ubizi si mfungwa warabimenyeye kundusha muri iyi minsi ufitemo ubunararibonye abantu barakuzi iradiyo nk'iyanyu iradiyo nk'iyacu ije ibifite inshingano zigera kuri eshatu mbere kuba ari ukwigisha abantu reka tubyite eduke inshingano ya kabiri kuba ari ukugutangaza amakuru iya gatatu kuba ari ukwidagadura ndetse ku buryo n'abazashaka kujya bavuga bati reka turebe ko abantu bacu bari muri za nkambi za kintere babaho tubatumikire ariko nibyo na none nushaka gusaba karirimbo bakamuhe yenda vujya tumva nta kintu cy'ubusa ntankomara avunika aho kugira ngo mbafashe mbaha gusa kuko burya si mpungamurabizi burya ngo ibyo ubusa bitera ubwenge buke ahubwo reka yenda mu mpunyamamariza akangaka mbahe yenda amayero abiri muri ukuntu mwagura ka mikoro urabizuze ko ibikoresho bigoye urabizi uziko kompiyuta uri gukoreraho ni amafaranga ubu iriya modokari yawe ushyiramo ibitoro utuntu nk'utwo mbese ku buryo ni nko guterana inkunga urebye ni uko umushinga umeze turi cumi na batatu bayitangije ariko twese tukaba tubyumva kimwe ubwo iriya rero ni navuga ko ari nk'imodokari bifite amapine bifite moteri bifite amatara ubwo harimo nyine abatekinisiye muri twe babizobereyemo harimo abavuga bati twe twajya tu dusakaza ibiganiro vuba hari n'abandi bavuga twebwe twajya turareba n'ukuntu kajanje twenda uri gusaza tugahanagura imvi twaba twamuha amarashi akagaragara neza mbese byose twarabyiteguye ni uko bimeze ya ni wongereyeho andi makuru kuri icyo gitangazamakuru mutangije ndetse tubwiye n'abo muzajya mufatanya ndetse n'abo tuzajya tugisangaho kuri za mikoro ndibaza ko hari n'abandi nk'abatumirwa benshi muzajya bamushaka nabo nabonye ruba nabonye bose baragiye kenshi banyura hano kuri iyi radiyo abakurikiye radiyo y'urumuri ntabwo babayobewe barabazi twagiye tubaha ijambo hano kuri iyi radiyo kenshi none kuba mutekereje ko namwe mwazagira aho mwazajya mutangariza ibitekerezo amakuru gahunda ni byiza navuga ko hano kuri radiyo y'urumuri tubyishimiye ntabwo mbitindaho cyane ariko burya iyo abantu babonye amavomo menshi biraborohera kuko buri wese abona iri muri hafi cyangwa se abavomye turabizi amazi yose ntabwo aryoha kimwe n'ubwo yose agira akamaro kimwe ariko igihe waragiye iyo washoraga inka amazi y'ibunyanaka niyo washoraga umunsi ukurikiyeho andi mazi yibunyanaka izo nka ntabwo zakamwaga kimwe n'ubwo amata yazo yabaga aryoshye ibyo rero ntumva twebwe hano kuri radiyo urumuri no muri sosiyete sivire reka tubyagure dusanga ari ubukungu kuba dufite ibinyamakuru bitandukanye Eh, kuko eh, buri cyose gikora gishaka kugira ngo uh, gishimishe kigira cyo kizanira abanyarwanda ndetse ninabyiza ko biba byinshi kugira ngo habeho n'ipiganwa eh, hari ari kimwe igishobora gusinzira kikumva ko ibyo gikora bihagije cyangwa ko eh ariko mu gihe ari byinshi bitandukanye buri cyose kiba kigira ngo kizamure ikigero cy'ibiganiro byacyo ibyo rero niyo mpamvu mvuga ko twebwe rwose twishimiye ko havutse radiyo televiziyo impinduka kandi ko radiyo urumuri nimugira ikintu muzadukeneraho tuzabafasha tuzabibafashamo nk'uko ubu ngubu turi kubatangariza ni uburyo bwo kubatangaza tuti abantu bumenye ko icyo kinyamakuru cyavutse muzagikurikire muzacyumve n'izindi n'ubundi buryo bwo kubatera inkunga muzadukeneraho muzabubona navugaga mu kanyoni amazi ntabwo aryoha kimwe kandi yose aba akenewe nutagira ngo utubwire hano jean jacques bosco umwihariko w'amazi iriba ryanyu aryamye umubuzanye ivoma uryamye umubuzanye umwihariko wa radiyo televiziyo impinduka mu yandi maradiyo dufite hano menshi mwe mufite umwihariko ki nubwo watubwiye ibiganiro muri rusange ariko ni ibiganiro by'amaradiyo yose natwe ni ibyo biganiro dutanga nande ni ibyo biganiro akora ariko umwihariko mwumva mwe muzanye n'ubuhejejeje akaboswa ese urakoze kandi waje ikibazo cyiza kimfashije kwibuka nibyo nari kwibagirwa cyane cyane ko unavuze uti nge nararagiye uvuze ko waragiye mwaragiye ni ukuvuga inka ihene cyangwa se intama ntawe uragira inkoko uretse ko yenda ashobora kuzitanga atangwa uzisubire mu kirundiro cyazo nange rero dusa nk'aho tujya kugira ibyo duhuriyeho nararagiye wakenye umupira nanjye narawukennye ikindi cya ari ugushora inka nagiye gushora inka ari ugukamanda bizzi ari ukunyabanwa abashumba iyo twaragira gato kubera ko amasaha y'abagari menshi twaba gato turi gukina inkoni cyangwa turi gukubita inkoni ariko byo gukina ari yenda noneho y'uvuze amazi yo gushora inka nibyo koko ntabwo amazi aba ari amwe cyane cyane ko ushora inka iyo atari mu muvure hari ukuntu azishora mu mazi meza kugira ngo ubwatsi zariye ehh zirebe ukuntu mbese nazo yenda n'izibyagira ziruhuka zirebe uko za za zakwitegura kuzahaka neza ari hari igihugu twita kuyinka ehh cyane cyane ko nyine iyo twabaga dushaka ariko ntabwo ari guhaka umuntu yewe niko babyita iwacu aho nakubona nko inka irahaka ntabwo itwita oya navuze ko ntabwo wanyumvise neza navuze guhaka ariko narimo nasobanurira abatazi iryo jambo ko ari ugutwita uvuga inka eee igisobanuro cyo guhaka ku bagihe abiri batabizi ni nko gutwita ku muntu eee ku muntu ni nko gutwita k'umubyeyi w'umuntu eee nayo ni yo guhaka eee rimwe riri gutanga igisobanuro cyabo kugira ngo abajyambere bamenye ko guhaka ari ugutwita uvuga inka cyangwa ugutwita kw'inka ntabwo itwita inka irahaka ariko umuntu yabigereranya nko gutwita k'umuntu ni ukuvuga kugira uruhinja mu nda inka kugira inyana mu nda ni uguhaka tugira uruhinga ni ugutwita ntabwo wabyitirira ntabwo wavuga ngo umuntu arahaka cyangwa ngo iyi nka iratwita ibyo bivuze kubera urubyiruko n'abantu bacu bavukiye burayi kugira ngo bajye muzima turi kubyumvikanaho byahubwo ni uko nabi mvuze gato nabi ndavuga ngo guhaka kwinka. ngo ni uku twita kwi inka bisa nkaho ngo nkuzike nakwita kwisubiramo ariko tubyumva kimwe noneho rero icyo arashaka kuvuga ni akantu karyoshye cyane iyo twabaga dushora inka tugira ngo zinywera amazi mu muvure ikintu cyari ngombwa ni umunyu ushyiramo ukuri kugira ngo inka ziryoherwe kandi zigire ubuzima bwiza zigire amagara meza ubwo rero navugaga ko natwe icyo tuzanye muri elite ayo mazi tuzanye arimo agakukuru kadatuma inka zirwara kandi zidatuma na none zitumva uburyohe nako kazi yazo zituze ndetse n'umuntu yapfutse n'iyo nzu nta k'indyohesha amazi reka tubyite gutya niba nta kintu byaje noneho rero kuri airtel iwacu impinduka nk'uko babivuze abantu bose bigisha abantu babaha amakuru banabataramira twebwe tukavuga tuti cyo akoze biriya ba si nkunga nandi maradiyo bikora neza uretse ko ye ntanaribagirwa nagira ngo mbabwire ku giti cye nkunga n'aho mukorana ndetse nandi maradiyo ko bamenye kubashimira ko mwatubaye hafi mwese igihe twabakeneye mwaradutenga mu mugongo kandi ko nubungubu tuzakorane ni bwo butuma abantu amaye mbere y'uko mvuga ntarabibagirwa sube iyo bavuga batisura nanone ka isi nshaka kuza kabiri kose ngo mbere wa mugabo w'iwacu wagiye gutira imfizi aho asanze yinywera undi mugenzi we kwikira avuga ati nacyo nashakaga bati hehe imfizi bayitiye icyo tuzanye rero twavuga tuti reka tuzibanda cyane ku rubyiruko ndetse n'ingo icyo bishatse kuvuga ko murabona ari mwebwe ari nanjye n'abandi turimo kugera mu zabukuru noneho tukavuga tuti reka turebe n'ukuntu twakwegera urubyiruko hagati y'abakuru natwe tujya twegera urubyiruko turuzane rumenye ko uru rugamba rw'impinduka niba koko dushaka guca ubuhunzi niba dushaka igihugu cyiza dusangiye aba basore ba hano muri diyasporo n'abi kigali nibo bazagira igihe kiramye kirekire kuturusha cy'impinduka noneho aho ngaho tukaba tuzahagera cyane kuhagera cyane ari ukuvuga ko urubyiruko rw'iki gihe hari ikibazo rufite indimi zitandukanye ndashaka kuvuga tubaha amakuru menshi mu rurimi rwacu ikinyarwanda n'igifaransa n'icyongereza ariko tukibagirwa ko hari indimi bumva nyinshi cyane zijyana n'ibingii bya zatekinuroji uko bakanda kutuntu tuntu n'imyumviro yabo cyo bashaka kumvikana ibitekerezo bashaka urubyiruko bundi ntago rushaka kumva ko ngo mu rwanda hari icyo bita abakiga n'abanyenduga ngo gishobora kuba abantu bashwana urubyiruko rwumva ko niba ruri mu bufaransa umufaransa umushinwa uhatuye n'umwirabura urubyiruko rwashinzwe ko rubyumva ntabwo ntagumva ko abantu ari abandi urubyiruko ntabwo rushaka ko si inkunga cyangwa se jean jacques jean jacques ashobora kugira ipfunwe ryo kuvuga ko ari umuhutu kandi ikiba ari ukujya ngo yitwaze umuhutu bwe akandamiza abantu urubyiruko ruravuga ati umuntu agira ubwoko bwe icyangombwa ni uko agira amahoro ni kurubyiruko ruby'ubu tugerere ko mu bintu twibanda tuzibandaho twumva dushaka ko ibyo bintu byacika kandi tuzabivuga dushize amanga noneho twajya ku miryango tukavuga tuti imiryango ni ibyo koko tuvuge ibiganiro byinshi byiza ariko nanone dushobora no kuzana uriya mukecuru utuye hariya denver mponde cyangwa se uri hariya muri mozambique cyangwa uri kigali mu biryogo cyangwa se uri i nyamasheke akaza akatubwira atari ko mwana niba uziko muzabaho imyaka yenda mirongo inani ijana none se kuki mudafata utu tubuga ngo mutuvange n'ikinono noneho nimushyireho n'ibishyimbo ibiryo biryohe ubwo buhanga turabukeneye kera abakurambere bacu babagaho kandi baryega umutima bakanywa amazi ntabwo baryega ibintu by'amavuta ariko babagaho kandi bakomeye ibyo rero ni ibintu tuzabazanira tubongera ku byo umwarimu ufite ubwo narimwe ntanga nk’ingero nkeya yenda kugira ngo abantu bumve koko bavuge bati bariya abantu se hari ikindi bazanye ubundi tukaba tuvuga tuti tuzagerageza ntabwo tuje gupingana n’abandi ni ukuzuzanya no kugira ngo batwuzuze kandi wabivuze uti iyo akazi gakozwe n'abantu benshi icyambere bagakora vuba niba dushake impinduka iyo mpinduka izaba vuba kandi ntawe uvunitse buri munsi babona si impunga igihe cyose si impunga akeneye kugira ngo ajye kuhariya kubita kuri puraje kuruhuka ku mazi ariko niba rero ari wenyine ntabwo azi icyo kujyayo none si mpunga ntanirwa ubwo bizagenda bita ariko ashobora kuvuga ati mweru rya eriteveyi ryendubungiye mu kiruhuko nta kuntu mwakwohereza abantu bakaba bari bari kuduha umuganda ko inani nkajya kuruhuka ibyo rero ubwo bufatanye ni ibyo sinzi niba nahabanye mu usubiza ikibazo mbajije ariko ibyo biri muri bikeya dushaka kubazanira ahubwo buriya nawe nturebe nabi cyangwa ukareba neza twifuza ko ariwe uzaba umushyitsi wa mbere uza kutubwira uti nkabaje nimwe kuri jyewe bire uko ibintu bigenda ntimuzajye muri iyi nzira iyi nzira ni mujya muri ngiyi muzaruhama nimuca aha bwa ubwo nawe tugutezeho namwe tubatezeho byinshi urakoze cyane jean jacques bosco ndibaza ko ariko waryo hasubiwemo radiyo urumuri mu gihe muzayiyambaza kuri iki cyangwa kiriya inkunga yacu navuze ko umuyemerewe ndetse n'ubu ngubu turi kuganira nayo niyo nayo ni inkunga kugira ngo tuguhe urubuga ubwira abadukurikiye icyo cy'itangazamakuru cyanyu uburyo giteye umwihariko wacyo n'ibindi nkivuga kuri ibyo bavuze rwose birumvikana neza ni agakeregeshwa muzannye agakeregishwa muzanye kongera akanyongera muzanye mu rugaga umusanzu wa buri wese urakenewe mu rugaga nabivuzeho kare mutubwiye umwihariko ko muzibanda cyane ku biganiro by'urubyiruko ibyo rwose ni ngombwa kuko ni rwo tuzasigira ikivi ni rwo tuzasigira ikivi tutarufashije rero ngo turuhi intangiriro rwazahera ku busa bikarugora nibyo rwose urubyiruko rugomba kwibandwaho ndetse ariko ntitutibagiwe na ba simpunga b'abasaza nabo burya baba bakeneye urubuga biyibutsamo karaha kari ahanyuze igihe icyo gitangaza ngira ngo badukurikiye bumvise ko gifite imigambi gifite ubushake n'imbaraga ndagira ngo utubwire watubwiye ko uyu munsi nabwo kiri bukore ese kizajya gikora ryari kizajya gikora buri munsi kizajya gikora buri munsi igihe kihe waturarikiye kujya dukanda ahantu kuri icyo kigihugu kugira ngo tugikurikire ariko ndagira ngo mubare izabadukurikiye bazajya bacyumva ryari bazajya bacyumviraho ayaha ayahe masaha amasaha angana iki iyo gahunda wayibasobanurira jean jacques bosco urakoze si mpunga nk'uko mpamvu ushimira kandi n'ibyo koko wavuze uti no kuba muri ahangaha muje ni umuganda turi kubaha ubundi ariko nimwe mukunda kubivuga hari iwanyu mu rwanda ko umuntu yishima aho aho yishyikira sesa nari ngiye kuvuga ngo aho yishyikira ariko ngashakije ukuntu babivugane ubwo rero kubera ko bukansu ni ikintu ubwo bitumye njya mu kinyarwanda cyiza ntari gushyoma niko babyita ngo ni ugushyoma umuntu yishima aho yishyikira nibyo koko urabona mpamvu muri ibigugu kandi nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi bivuze ko tuzatangirana udutambwe duto two gukambakamba tukagenda buhoro tugasimbuka tukagira n'igihe mbese tuba abasore inkumi n'ubukombe ubu tuzajya dutanga ibiganiro gusa umunsi umwe ku wa gatanu ubu tuvugana mu minota itandatu ishize ukanda kuri radiyo impinduka cyangwa se eri impinduka ubu barimo gukurikirana ibiganiro byacu nawe ufite urebye no mu gatelefone kawe ngaho ukahakanda wahita ubona rwose baba abasore n'inkumi barimo bari kwita ku ma bavuga imigabo n'imigambi yabo tuzajya dutanga ibiganiro ku wa gatanu saa mbiri z'ijoro ku isaha yi paris mu bufaransa mu birigi mu bihugu bya sikandinavi n'isaha imwe ndetse n'i kigali kugira ngo byorohere cyane cyane abantu bo mu rwanda abavuye ku kazi cyangwa se yenda abari kwiruhutsa babuze n'akazi cyane cyane ko wacu hari ikibazo cyo kubona akazi no mu byo tuza tuzashishikariza impinduka birimo kugira ngo abantu bamererwe neza cyangwa se bakurikire bisanzuye nta ngo nibakurikira ibyo turi kuvuga hanze ngo barabamena agatwe ibyo tugomba kubivugaho tukaba mu myizo ya mbere navuze ko tugikambakamba nawe wabonye ko turi uruhinja tuzayenda tanga ikiganza kimwe mu cyumweru noneho uko tubonye tugiye tugira imbaraga hari abakunzi bacu hari andi maradiyo nka basi modoka baduteye ingabo mu bitugu banatweretse uko twabikora vuba yenda twongereho indi minsi ibiri cyane cyane ko buriya duteganya kuzavuga mu ndimi nyinshi abantu bakavuga bati se ko mukorera abanyarwanda kandi mukavuga mu gifaransa mu cyongereza abanyarwanda bazabyo batu twabikora tutite abanyarwanda vuba barabiziho kuko barabizi ahubwo abatabizi nabo muri izo ndimi kandi ugasanga ahubwo abanyarwanda abanyarwanda nabo bagombye no kwisanzura navuze ko urubyiruko mu bana bacu abenshi bavukiye hanze n'abavukiye i kigali biga mu mashuri meza usanga bagenda banibagirwa n'icyo kinyarwanda kubihuza rero ni ukubwira umuntu akavuga mu ndimi ashatse kandi akabyumva icyangombwa ahubwo ni uko yumva ubutumwa bw'impinduka ahamagaririwe gutanga umuganda. ni uko tuzatangira ubu tuvugana naje kubasura iwacu bari umunsi mukuru wo kwakira ako kanya w'ubunyano kuko itizina ku mugaragaro urakoze cyane abadukurikiye ndibaza ko amatsiko ashize nyine kuri ibyo bibazo bibazaga bati ese tuzajya tubumva ryari tuzajya tubumvira he mwubise ko ari kuwa gatanu ndagira ngo wenda nini ibeshya jean jacques bosco amfashe kuwa gatanu guhera saa mbiri zo mu rwanda saa mbiri zo mu birigis saa mbiri zo mu faransa vankuvieringira ngo jean jacques bosco haratubwiye amasaha n'ibyo ndumva ayo matsiko ashize ariko ndagira ngo mbabarize n'ikindi kibazo twibaza ndetse twese duhura nacyo twese ndashaka kuvuga ibitangazamakuru bikorera hano hanze dufite umwihariko y'uko abanyarwanda bagenzi bacu bari mu rwanda bumva ko ibitangazamakuru byacu batakwiye kubifataho mbese nk'ubwitegererezo bumva ko ngo ari ibinyamakuru bitangaza ibintu bidafite ireme bumva ko ntaho duhuriye ugasanga ndetse na bagenzi bacu b'abanyamakuru bakorera mu rwanda ugasanga bashaka kwiyita ko bo ari abanyamakuru bafite umwihariko twebwe tudafite bo mu mahanga aho ndibaza ko muri icyo kintu mwagitekereje mukagisesengura umubwiye ko mumaze iminsi uyu mwana mutwite ni ukuvuga ko mwamwiteguye muri iyo myitego yero ndibaza ko mwagitekerejeho mukavuga muti ese bagenzi bacu bo mu rwanda tuzakora dute kugira ngo duhuze nabo abanyarwanda batwumvira mu rwanda dufateho indangagaciro zihe baduhe intera yihe cyangwa yo mu kutwemera mu kutugirira icyizere icyo gihe ndwara gitekereje rwanda jean jacques bosco urakoze kandi nibyo koko abanyarwanda bari bakeneye kumva ikibazo n'igisubizo kigiye muri uwo murongo twabitekerejeho tuyita n'izina eri impinduka uko impinduka duteganya turimo ni impinduka y'ibitekerezo impinduka y'imikorere impinduka y'imyumvire impinduka y'icyitegererezo impinduka y'umuntu buri wese ku giti cye impinduka ireba abantu bose bivuze ko niba abantu bavuga bati batibariye bafite ibitangazamakuru hanze ndetse ni n'impunzi ndetse n'abajenosideri ntitubumva iyo mpinduka yacu niyo kubabwira ko atari byo ntuzi ntazwe mu zindi niyo abantu bavuga bati twebwe tuba mu rwanda ndetse mwaratsinzwe nitwe dufite uburenganzira ku bandi kubica kubafunga mwebwe nimufunge kimya impinduka ni ukuvuga ngo ntabwo ariko ko bimeze nimuhindure uburyo bwo kubaho niyo umuntu avuga ati “Jyewe bambwiye ko uwo bita umukiga cyangwa umunyenduga atagomba kumvikana batagomba kumvikana kubera ko ngo bicaranye tukababwira ko iyo myumvire atari yo tukanabasobanura n'ukuntu hagombye kubyitwaramo kandi bikarangira niba umuntu avuga ati njye mbuje kuvuga ko undi muntu cyangwa umututsi cyangwa umutwa kubera ko ngo ibyo bizana jenoside ukavuga ko atari ibyo bizana jenoside ko ibizana jenoside ari ubutegetsi bubi kuko undi muhutu ukomoka yenda mu majyaruguru ibyo ntiwabimhanaguraho ikiri ni ukugira ngo mbyitwaze nkinagaze undi cyangwa se musuzugura tukabwira abantu ko niba isi yose igenda isimbuka aho uri si inkunga ubeye ku kazi kawe ukajya ahantu abazungu barakubaha mu modokari kandi uruhu ndakeka mutajya gusa iwacu rero twe tunarasa twariye bimwe aho ngaho ni nk'induka yo kumva ko nta kamaro iyi ni ikindi kintu nkunda kuvuga indi nk'induka ari mu mitekerereze no gutekereza nk'umuntu navuga ushyira mu gaciro tuzi ko ba mubuto ari ba sa damu ari ba na bukozodoro ari ba na porereyo abantu bose nta muntu urenza imyaka ijana kuko iyo uri kumara imyaka itarenze ijana wica isi izabaho igihe cyose kandi uzagenda ntugire n'icyo ujyana icyo ukoze genda simfungane aba twumva uhagize umuntu uvuga ati nk'umuntu ufite bijipe na bya merisedesi n'ibifarume by'ijana bijyana apfuye aho ngaho ndabansinzwe n'iyo radiyo yahagarara urebye ni muri uwo murongo turimo kumva ko ukishyira mu mwanya wundi niba uba uvuze ngo uriya ni umujenosideri niba wabikubwiye utababara niba bagufunze ureba bagufunze umuntu bagufunze utababara niba wafunze cyuma niba wafunze karasira niba bafunze n'itegeka niba bafunze madame ingabire ukumva ureba bagufunze byagenda bite niba ukize kuko n'ikibazo cy'ubusumbane dusangira ubusumbane bw'abakizi n'abakene niba ukize ugenda neza ukabona adashobora no kubona ibijumba arya yaragwingiye uramutse ugwingiye ninde bagukunda bakumva umeze ute ngiye rero ibyigisho biri mu ndangagaciro zacu twavuze ko tuzabwira ahantu kure ntabwo tuzajya gukarubamba ngo tujye kubeshya ntabwo ari byo bituzanye kubera ko ari we si nkungurabizi nange ndabizi ariko udushatse twabeshya na me tuzi ko abanyarwanda ari abari mu gihugu nabo hanze bose baratekinika kuvugisha ukuri rero akenshi ntabwo byicumutumira kandi bituma wikunda nta nicyo wikanga abantu bitegure ko kuri radiyo yitevuye impinduka kuza uje kuvuga ibintu hino wishimishe gusa ntabwo ntabwo aribyo twemera cyangwa se uje kuhatukira abandi bantu ntabwo aribyo twemera kuko iyo ntabwo ari impinduka kuza ukambwira ko yenda ko ndi mubi ntabwo aribyo bya ariko kumbwira ko ubona ndi mwiza ko yenda ibyo nkora nabi byahinduka aho ngaho nahinduka urebye ni muri uwo murongo turimo ubwa na nyamakuru simunga n'abumva iyi radiyo ya nyungunda radiyo urumuri radiyo rwose izana urumuri urarakoze cyane ndetse no kumvuna mu magambo kuko hari ikibazo nyine ari cyo twita mundi miz'amahanga ari ikinyamakuru eh uh, no kuvuga eh uh, imirongo ngenderwaho uh, rusange y'ibiganiro uh, kuko ushobora kuvuga um, umuziki indiri umuziki ku buryo bwinshi cyane butandukanye mm -hmm. ushobora kuvuga impinduka uh, tuvuze ku usanga aya yanyu ari ukavuga impinduka ku buryo bwinshi butandukanye impamvu nagira ngo icyo kibazo gikurikiranishe n'icyo nari baje mu kanya cy'abanyarwanda bari mu rwanda ukuntu babona ibinyamakuru bikorera hanze ni uko imirongo ngenderwaho y'ibinyamakuru bikorera hanze bo bavuga yuko ngo atari imirongo yujuje indangagaciro u rwanda rukeneye eee ahangaha ntabwo nirwo mbitindaho cyane kuko nabo abari hanze dushatse kubatunga urutoki ntitwazibura izo tubatunga ntabwo nabo tubafata nk'abanyamakuru babura inenge babuze inenge, nawe dufite ibyo twabanenga tubishatse ariko ubwo mwabitekerejeho mukavuga muti tuzareba ukuntu tuzahuza imikorere ndetse tuhe imirongo migari ku buryo bitazanengwa ku buryo bizitwararika ku nyumvire ya bana bariya uburyo iyo mirongo migari izitwararika umuco ukwiye abanyarwanda n'inyumvire ya buri wese ibice byose bitandukanye by'abanyarwanda ibyo nibyo nagira ngo nyine mbariza abanyarwanda iyo mirongo migari iyo ligne editoriale ukaba rero umvunnye mu magambo ubisobanuye ntarabikubaza ariko nkaba ngira ngo ntuzane n’impungenge bagenzi bacu kuko hari abadukurikiye bari kuri cyatsi ya yutube ndabona jean valjean ndavuga timukomere bavandimwe ndabona radiyo televiziyo impinduka ibyo twahamagarira abanyarwanda mu kanya rwose babikoze abadukurikiye abakurikiye radiyo urumuri ati yatangiye ku mugaragaro ndabona kandi na jean jacques bosco arimo kuyivugiraho mbobo ahangaha nagira ngo wenda mbere jean Valjean yuko burya ku ikoranabuhanga dushobora kuvugira ahantu henshi icyarimwe niyo mpamvu nyine dushyiraho imbaraga muri tekinoloji mu bikoresho mu ki, burya ibintu radiyo urumuri ibereka ibumvisha ntabwo ariko byose biba biri kuba muri icyo gihe hari uburyo tuba dufite nk'abatumirwa batandukanye bataboneka mu masaha turi gukora ibiganiro imbonankubone noneho tukabafata amajwi n'amashusho tukabyerekana mu biganiro turi gukora imbona mu gihe turi gukora ibiganiro imbona nkubona ibyo rero nibwo ngira ngo nkumare impungenge jean Valjean yuko ubu buryo bwo gukora bw'ibinyamakuru bw'itangazamakuru bubaho ntibimutere ubwoba ntagire ubwoba ngo yabonye umuzimu yabonye ubufindo bundi ntabwo ni iyo mikorere ya maradiyo ni byiza ko nyine abanyarwanda nabo tugenda tubumvisha tubaha urumuri ku mikorere ya tekinike z'amaradiyo uburyo ibinyamakuru bikora kugira ngo nyine batikanga cyangwa bitazajya bagira ibibazo bibaza urakoze rero bwana jean valjean kuba warubajije ako kabazo urakoze kandi kuko nagira mbwira eja jacques bosco yuko bamaze kubona umwe mu bakurikira mu bikubitiro kuko jean valjean ati rwose atimaze gukanda kuri sabone atimaze kwiyandikisha murumva ko mumaze kubona radiyo kuri radiyo urumuri muri kubona abantu babakurikira nabyo twabashishikarije n'ukoti cyo gukora gukanda ku nzogera byananiye ubwo ni ikibazo abari kuri iyi tekinike baza kureba ya jean jacques bosco rero ntabongere gutindana urubakobwe ufite n'akazi gusa ntugira ngo dusoze utumara nanone amatsiko radio televiziyo impinduka irateganya gukora batubwiye ko izajya ikora ku wa gatanu kuva saa mbiri zo mu birigi ese izajya isoza ryari ntabwo ntabwo wenda bakibutse kutubwira uko burya radiyo nka radiyo urumuri itangira saa moya ikageza saa yine atatu buri munsi urumva ko iminsi irindwi kuri irindwi uburyo tuba twa twakozakazi eee ntagerageze ngo tubwire igihe ibiganiro bizajya birangirira kuri uwo munsi ku wa gatanu abantu badukurikiye nashishikarije ko ku wa gatanu inkoko n'iyo ngoma bazajya basambira bakanda kugeza gusoza ibiganiro ni ryari noneho ese muteganya na none kuzongera ibihe kuzongera iminsi kuko ngewe hari abavuga wenda ngo ngo umunsi umwe mu cyumweru ni muke nto ngewe mvuga ko ari mwinshi ahubwo gukoresha ikinyamakuru nk'iki mutangije ntabwo twabivuze henge nawe Bwana na jacques bosco umwana nta mwana uvukana amenyo nta mwana uvuka azi kuvuga ibyo byose bigenda biza uko akura nka rero ni akabazo k'amatsiko gusa nakubaze akantu muteganya kuzagenda mwongera ubushobozi muti mwongera ibikorwa umuti. gahunda yo kwaguka ni iyihe n'icyo kibazo nagira ngo dusorezeho hanyuma n'isaha muzayamusorezaho kuwa gatanu jean jacques bosco urakoze ni byo koko buriya ibintu byose bisaba ubufatanye ngo inkingi imwe ntigere inzu iyo tuza kuba yenda tutaje kugira ngo turebe ukuntu badufasha kwiyamamaza no kwamamaza aya radiyo ltd inkinduka nk'uwo muvandimwe jean valjean ntabwo wababashije ngo anasangize n'abandi ko yatangiye arakoze cyane umushimire e, muri rusange rero bizi nawe urabivuze mu kanya kugira ngo umuntu akore n'ikiganiro cy'isaha bifata ibintu byinshi cyane hari abafotora harabashyiramo e, haraba, amajwi hari ababiterateranya hari n'abahimba majwi yenda iyo atarimo e, ubwo hari n'utundi dukoresho twa mikoro n'ibintu bikoreye cyane mu eh burya donc nashaka kuvuga ko tukiri ni kane ni kinyarwanda turacyari uruhinja tuzagera n'igihe cyo gukambakamba tuba ibitambambuga turi muri uri aho ngaho ntabwo turaba n'abana bakuru tugahita tubaha ibiganiro kuwa gatanu saa mbiri z'ijoro byibuze yenda ubwo abantu baravuga twari bike cyane iminota mirongo itatu n'itanu ariko isobanutse neza ni ukuba ko buri jambo iba ifite icyo bivuze yenda niba byagera no ku isaha bitewe n'uko wenda tuzavuga tutihe na ba rwiyemezamirimo reka tubacishijeho akantu kabo nuko bimeze icyo akoze ntibizatinda kugira ngo twagure tugire nk'iminsi itatu ariko bizaterwa nuko abantu batugiriye inama ibyo bashaka kumva ibyo batubiye bifuza twategeje turimo kubikora ariko hari ibindi bazatwongerera hari n'aho bazatunenga n'aho bazatugaya kandi twe turabikunda ntazagira umuntu utubwira gusa ibyiza ngo adushimashima mu matwi oya ngibyo ntabwo bigize umuntu kure ahubwo bimugeza ahantu habi urebye ni uko gahunda yacu imeze cyane cyane ko ntitubegera mwe byose iyi nkunga nkuko turikumwe muzatwe ukuntu twanabyihutisha kuko uru rugamba rw'impinduka ngo twabivuze ni urwa twese urebye nicyo nabivugaho kandi nkaba nshimira abantu bose batubaye hafi nabo turi kumwe bintumye nanashimiye n'abantu bose bakomeje kutwumva ari abakunzi banyu ndetse abakunzi banyu nabo bacu kuko impinduka turimo ni imwe n'urugamba rumwe ntatinze mu magambo rero ndatumika ndavuga ko twongeye kubasura kandi ko mwatwakiye neza ubwo ari ibitekerezo muduhaye ahangaha nibyo muzaduha ako navuga ko ariko gaseke inshuyu ye ntahanye iwacu muri airtel impinduka urakoze cyane imana guhezagire urakoze cyane ibibazo nari narifite rwose byo kubaza nahawe n'abakunzi ba radiyo urumuri nibyo ndumva ntacyo tudasobanuye kijyanye n'iyo radiyo yavutse radiyo televiziyo impinduka aho bayisanga abatwumvise twahavuze nuba byose twabivuze nta kindi kibazo urongera gukubaza gusa nagira ngo tutarasoza ikiganiro ntongere mari impungenge undi mukunzi wa radiyo urumuri ukomeye cyane inshuti yakadasohoka esperance emu yavuze ati Banyarwanda kuki kimwe ku maradiyo televiziyo asanzwe nk'iyi radiyo urumuri mu kumvikana amasaha badakora bakabaha antene yabo izi radiyo ziraza kungana n'amashyaka ya opozisiyo ikibazo cye ngira ngo kirumvikana kandi afite ishingiro eee nibyo koko tugiye dukoresha ibikoresho bimwe ibyo avuga rwose igihe wenda byumva tuvuge radiyo urumuri ifite ibikoresho byayo ifite imiyoboro yayo ifite abayikurikira umubare runaka ntituvuga navuze ko tuvuga buri munsi navuze ko tuvuga buri munsi kuva saa moya kugeza saa yine we rero akavuga ati ese eriteyi impinduka ntabwo yakoresha ibyo bikoresho ngo ibwire n'abandi banyarwanda bamwe nabo radiyo urumuri ibwira ku isaha radiyo urumuri itavugaho itarimo kuvugaho wenda imbaraga zashyirwamo zabanyi kandi efekasite sinzi ukuntu umuntu yabivuga jean jacques bosco kinyarwanda ntanyunganire ni imbaraga rwose umusaruro n'umusaruro umusaruro ukaba mwinshi hashyizwemo imbaraga nkeya ni igitekerezo rwose nubahiye umuvandimwe wacu esperance emu ngira ngo tuzatekerezeho abanyarwanda tuzatekerezeho nibyo koko hari ibice bitandukanye bifite uburyo usibye ko na tekinoloji burya hari ababa bayirusha abandi haba hari

abafite ibitangazamakuru bitandukanye bazabitekerezeho urakoze esiperanse uh, kuri icyo gitekerezoo eh, hm. ah, wakivugaho eh, ariko ntabwo nateganije kukikubaza oya ikibazo cyose kigomba kuvugwaho kandi wanze kuvuga no kuvugwa yaheze mu naya nyina burya reo itumvise abantu bakugira inama ntabwo ushobora gutera umutaro icyo kibazo twagitekerejeo tunagifiteho naahz nkivugana no witwa bwana Joseph josef ngarambkradio ishakwe tuvuga tuti niicyo giye kigeze cyo kugira ngo kugirango uvue tutyenda uyu munsi ni radio uri muri General Dishakwe ejo bundi ni radio radio iri rtvobizagerwahounumeo zacu cyane cyane ko eh numu mu mirongo yacu twabishyizemo ukuntu tuzakorana n'andi maradiyo ukuntu tuzakorana n'amashyaka ukuntu tuzakorana n'amashyirahamwe n'ukuntu tuzakorana n'abantu ku giti cyabo byose birimwo twavuze ko nta muntu tuzaheza kandi nta n'umuntu tuzavangura dukurikije akarere igitsina cyangwa se aho ari mbese n'umuntu tubazaga atese buriya koko muzanavugana nabo ni abantu b'i kigali barutaremano n'abantu ndavuga ati icyahane rwose buryo bwinshi bwo kubavugisha ari ukubandikira no kubavugisha ari no kubigisha ngo babyumveho abo badushaka ngo uko bimeze rero ahubwo abajije ikibazo cyiza kimpahaye umwanya wo kukivugaho amanga ibyo twatekera na bagenzi bacu kandi nawe wemera natwe twemera urebye ahubwo iyi ni intangiriro n'abazabyanga twe tuzababwira turababwire n'uburyo twifuza ko twakorana ibyo byo ku maradiyo nta bitegereze kandi nabo zadushake ahubwo duhe n'ibindi bitekerezo hariya hasi hari imeri hari na watsapu yadushakaho arakoze cyane mukashema m ndamushimiye reka rero dusoze ikiganiro cyacu hano tugisohoreze hano ubwo hano jean jacques bosco n'ubwirabura bwinshi by'imbere rwose kuba waje hano tukawungira tukabonana ntabwo waruherutse muri izi sitidiyo za radiyo urumuri abadukurikiye nabo ndahari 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 rwose eh, eh, nubwo mwafunguye ikindi kinyamakuru ntabwo tuzabura kujya ku, ku tukwiyambaza tuzi ko ufite ubumenyi bwihariye mu bintu n'ibi eh, wamfashije cyane mu biganiro byerekeranye n'ubwicanyi ibintu eh, bya kiriminoroji ndetse n'uburyo bikumirwa bi, bi, bi n'uburyo bi, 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 bihanwa uh, kubera ko uri impuguke muri ibyo n'ubundi tuzongera duke dukomeza kukwiyambaza ndetse n’abagenzi bawe navuze yuko nagiye mbakira hano mu biganiro bya radiyo urumuri kenshi n'ubundi ntibizatubuza kandi natwe inkunga yacu mbivuze umenye ari uwa gatatu rwose muyizere mu gihe cyose mu gihe cyose muzaba mukeneye inshuti muteze amatwi radiyo urumuri rero mumfashe dushimire eh, kandi tunasezerere eh, jean Bosco bosko watugendereye ye umugoroba buriya rero jean jacques bosco naho buta naho ubutaha urakoze cyane umunsi uh, mwiza uh, ngusezereshe akaririmbo akaririmboka eh, mugenzi wacu karasira imable, eh, wavuze ati eh, eh, gitera bati tujye twubaha igitera ahubwo turebe ukuntu twabagana ikibimutera tukirangize reka rero ngo ngo we kikibimutera aho kwicagitera we

arwanda bavugamo nawtwika intumayisumozi aho kwisha abakene randura ubukene aho kuisha ubujiji zamurreme by'uburezi aho kwica giteraweco kirimo

eifirpiko apataeto buhiriho bisheutaking obama baperezida bishizidori beswomubugiro bishegalire isiizuruka aho kwica gitera weyiceinimutera aho kwica gitera wei

ugiye kutubwira ku bintu byerekeranye n'akarengane umusaza uraye neza gerard mu rwanda yakorewe ndetse ako karengane n'ubu kakaba kagikomeza n'ubwo hari benshi bishimiye ko ngo yafunguwe ariko kuri bwano joseph matata sinzi niko niba ariko abibona ko gerard uraye neza akarengane inzira ye y'umusaraba ishobora kubirangiye. ibi byose ni ho turabimubabariza muzi ko ibibazo bijyanye nk'ibyo by'akarengane abifitemo uburambe mu kigo abereye umuhuzabikorwa mpuzabikorwa reka rero mwinjize noneho dutangire kuri icyo kiganiro I hope we try to get away, I hope we try to get away, I hope we try to get away. mata ikaruka tukura nkora neza wikomereze niyo nama imana uri mubona niwo mpugisha ivi iri mu rwango rwa ngo uyiha amata ikaruka tukura nkora neza wikomereze niyo nama imana uri mubona niwo mpugisha siwe vaga ubu kwapa vama ubuyobe wemere ikosora imana yaguhaye intwarimu inuma iguha abamarayika ikanabakiranuki ubihindura ubusa abenshi urabica inuma kizito mihigura mwica iyo mugabo nyamihingura mwica indamagirya mwiza arafungwa umusizi bahatituramubura wimakaza ubusumbane n'ubupfapfa n'ab'amaherero n'ibisayirana inzira iri mu rwambo rwambo uyiha amatikari ukatukura ura neza wikomereze niyo nama niba ntibibibona niwo mugisha ibiri iri mu rwambo rwambo uyiha amati karuka twumvura umura neza wikomereze niyo nta mpamvu ntibibona niwo mugisha uhava mu cyapa ushaka ubutoni ugakora iyo bw'abaganga ngo icyo ugezeho cyose ngo mugabane bakagutera igi singa uzabaho neza banakutega imitego ya buri munsi wakubitwa gatoya bakawucukura bakakwita ikigarasha cyangwa igipinga ura neza wikomereze n'iyo nama imana ibi bibona niwo mu gishushanyo imvura irimo urwango rwabo kugira amatekaruka twukura kora neza wikomereze niyo nta matemati bimubona ntiwumvugisha ibiri mu rwambo rwabo wihama by'ikaruka tukura ura neza wikomereze niyo nama nyamwibibona niwo mugisha ukunda umukobwa ukamukundwa akaza ukamutanga aho byinshi ugamije kuba ukabikora neza ntakihishe nyuma wamusaba kubana bana agahakana nk'imiryango yacu ntidubuje ubwonko ngo ntiabana n'umwana w'i cyangwa se amashereka y'ingengase kora neza wikomereze niyo nama imana ibibona niwo mugisha indirimu rwango rwango uyiha amatikari ukatukura kora neza wikomereze niyo nama imana ibibona niwo mugisha indirimu rwango rwango uyiha amati karuka tukura ura neza wikomereze niyo nama ntibibibona ntihovugisha imikurukundo ntandura urwango nturasira imabure imikurukundo

amatwi radiyo rumuri kuri izo nama za karasira ati twimike urukundo turandure urwango ndetse byunzwemo na jean batiste byumvore avuga ati mureke mbibarize bibana niziki bitunaniza iki gukunda bagenzi bacu bitunaniza iki gukora igikwiye kigirira akamaro yaba ari bagenzi bacu yaba ari igihugu cyacu izo nyigisho nizo ziduherekeje zitugeza ku kiganiro tugiye nabateguje tugiye gukorana n'intara ribonye rw'anaje ku matata kuri uku kubura k'urukundo kwimika urwango kugirira abantu nabi hagamijwe wenda kubagiraho indonke kubambura ibyabo ibyo bintu ni ibintu abanyarwanda byatugose byatuboshye ariko ubundi nkurikije inama z'abantu benshi zimwe abahanzi abanyabwenge ubundi ibyo bintu ntibyagakwiye reka rero winjiye mu kiganiro cyacu turi turiwabwire ukuntu kiri bugende mu kanya ndetse n'ibigikubiye mu bwa zefu matata turakwakiriye ikaze nanone muri sitidiyo za radiyo urumuri iby'agaciro ni amahirwe kuri twebwe kukwakira ndetse n'abadukurikiye baba batwohereza ubutumwa bati umusaza joseph mutata yaduhaye ibyo tugomba kwibazaho tugomba kuzirikana ndetse aduhumura amaso aduhumura amaso ku bintu tutabonaga we kubera intara ye kubera akaba afite ukuntu abibona akaba afite ukuntu ageza kure muri ayo maso ye muri uko kureba ibyo bintu tugombye kwakira rero kandi turakwishimiye turizera kumeze neza bwanoze ku matata mbona nk'umwanya wo kugusuhuza no gusuhuza abakunzi ba radiyo urumuri abari muri shati muri aka kanya badukurikira raba zadukurikira mu minsi iri imbere nkaba nizera ko tugira ikiganiro cyiza ariko mbere yo kugira ngo tuze kuvuga ibya jira uraye neza ibyo gufungura iby'ifungurwa ryaba uraye neza ndagira ngo umenyeshe ko wa musore na polo disi mbatuje kuva saa sita nyine bakomeje kumu bafite nyine ingenza zambaye siviri za urugo rwe tukaba twibaza niba bashaka kuza kumutwara nijoro tukaba twibaza icyaha yaba yarakoze ahubwo leta niba imukorera ibyaha kuva muri bibiri na cumi na rimwe yari yafunguwe ejo bundi kuwa gatanu none uyu munsi ni kuwa gatanu nta n'icyumweru kirashira ngo reka bamugote ubwo nyine bitumenyesheje bakimara kuhagera mu masaha asabazamanywe ubwo rero ntabwo amakumfashe nonaha ku mugoroba ntabwo ari akamenya icyatumye abantu bagota urugo rwe nta muntu wambaye imyenda ya gipolisi amakuru ya nyuma mbonya ya nonaha saa kumi saa moya na mirongo itanu nari imaze gusobanura ko tugiye ko tugiye kumutabariza na none kuko ntabwo byumvikana ko umuntu utagira icyaha agira abantu baguturwa nawe akabibona nkaba rero ngo rwose nongere nibutse ko ibintu byo guhotera abanyarwanda urabona nk'uwiyamaze imyaka ibiri muri gereza baramufunguye bamugize umwere benshi bajya kumufunga bari babibere ko ari umweru n'umuntu akibaza ibintu by'amakiramico nk'ibi aho bizatugeza uyu mwana nawe ndamwita umwana kuko ni umusore ukiri mutoya ni umusore wavutse tariki ya cumi na kabiri z'ukwezi kwa munani muri mirongo inani na kane muri jenoside afite imyaka icumi akaba yari yarashoboye kwiga amashuri ye banamufungamo kugeza igihe yari amaze kuba direyiteri y'ikigo cy'amashuri kubera ko yabaye umwarimu imbere yaho gato aba umwarimu mwiza wigisha baramukunda bamutorera kuba diregite ikigo cy'amashuri aho rero niyo yaje gushimutwa icyo gihe bamushimutse ubwo bwa mbere hari tariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa karindwi muri bibiri na cumi n'umunani icyo gihe rero yaragiye arabura buri rw'irengero hashyira imyaka itatu n'amezi abiri umugore we yashatse usanga yaragiye kwishakira undi mugabo utwana tubiri babyaranye yaradusigiye nyirakuru nyirakuru wabanaga na matuje ubu nawe nyirakuru nawe nawe nyine bose bose ubu baragoswe n'utwo twana twose bari bamaze barabura ibirengero kuko ni umuryango udashobora guhabwa amahoro n'ubwo butegetsi kandi matuje ntabwo twumva ko hari ikintu hari umutekano mu cyo ateje leta y'u rwanda ahubwo leta y'u rwanda niyo imuteza umutekano niramukuye ku kazi ke niramuhohotera kugeza n'uyu munsi ubwo rero nyine ntariyimvuze ngo mbere yo kugira ngo tuvuge twishimire uwo bafunguye bafunze bazi ko ari inzira inzirakarengane bakamukoresha amakinamico muri izo nkiko zabo umuntu ntiyazita ubutabera ba bamugane bakarasira naringeze ngo abantu babimenye ko batuje arayi araririwe yiriwe araririwe ku mpamvu zitari zumvikane kuko tumva zijyanye n'urugomo murwiriya leta ya kigali nkuko biba abanyarwanda gushimuta byabaye umuco nta nisoni bakigira ubwo rero yibutse ko bari barongiye kumushimutana n'abana be babiri bikaba byaramenyekanye tariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa kabiri muri bibiri makumyabiri na kabiri urumva ko ejo bundi mu kwa kabiri kumva rero yuko yabonetse ejo bundi ku gatanu washize ejo bundi kwa gatanu ngo hari itariki ya kangahera uretse uyu muntu turi kuri mirongo itatu turi ku itariki ya mbere uyu munsi itariki ya gatanu naho si ku itariki ya mbere ya makumyabiri na gatanu gura ejo bundi aboneka ni ubu ubwo rero urumva ko birababaje ntabwo nari kwinjira mu kiganiro cy'undi cyaburaye neza ntongeye kwibutsa icyo kwari ikibazo gihari ubwo turakomeza ducunge muri wikendi tuzamenya uko bimeze ubwo turamenya mu gitondo uko biri bugende cyangwa muri uyu mugoroba kuko aracyari ya kontakitavi abantu bacu barimo gucunga ngo bamenye uko bimeze nta muntu wamuhaye igisobanuro na gike kandi afite telefone barayizi kuko nibo bari baramufunze kuva tariki makumyabiri na kabiri z'ukwa kabiri nako makumyabiri na gatatu z'ukwa kabiri kugeza yongeye kuboneka ejo bundi tariki makumyabiri na gatanu ku wa gatanu bigishije rega bwa na joseph matata biriya ni byo bita ngo guhumbyeta turaza kubigarukaho wenda tureba n'ahazaza hagerard uraye neza ariko kugira ngo bakomeze baguhahamure iyo bagushyize mu karengane kangana kuriya ntabwo bakurekura bakomeza kuguhahamura bakomeza gukora icyo bise ngo gukomeza kugutoteza nyine ndetse esperance urakoze nawe kutwandikira uvuga uti twizere ko na barafinda nawe budacyaba bongeye kumutambikana ndetse nawe bagute urugo rwe nk'uko bari kugota urwa matuje flodice niko babigenza barafinda ntabwo bazamurekura ntabwo bazamurekera amahoro eee ahangaha ndagira ngo nkubwire ko twari kumwe nawe ndetse na mwizeru wa siriveri dutabariza eee umuntu bari eee muryana akara arino ruberi eee kuwa gatandatu w'icyumweru gishize niko nibaza eee ni n'ibyo eee kuwa gatandatu w'icyumweru gishize duteza ubwega tumutabariza abadukurikiye bumvise ko bari bamufatiye iwe aryamye n'umugore we mu gitondo saa kumi za mugitondo bakamujyana mu kigo cy'inzererezi ngo ni inzererezi umuntu ufite urugo umuntu ufite umuryango umuntu batafatiye mu muhanda bakamujyana mu kigo ngo cy'inzererezi nk'aho bamufashe azerera ibyo rero byari biturutse ababishaka bakurikirana ibiganiro twakoze ku gatandatu nyine murasanga barabihereye ngo kuko ngo batazi icyo batazi bataze ikimutunze kubera ko yari yimukiye amaze ukwezi n'icyumweru ngo babonaga arya bakabona agiye mukabara agafata icupa ibyo ngo bikababaza bikaba icyaha bakavuga ngo buriya ashobora kuba akora ibyaha ashobora kuba yiba ashobora kuba ntabwo bazi ko umuntu ashobora kuba afite umutungo wumurage agiye n'ababyeyi be ntabwo bazi ko umuntu ashobora kuba afite kandi barabashishikariza abantu kwizigamira ntabwo bakeya ko umuntu ashobora kuba yarakoze yarakoreye udufaranga twe umwaka wabanjirije yaragiye azigama ntayarye ngo yamare noneho mu gihe kibi akagenda ayaryeho buru buru ibyo byose ntabwo baba bashaka kubyumva bashaka kurenganya umuntu ndagira rero ngo nihuse mbwira badukurikiye yuko nyuma iyo ntabaza twakoze hano kuri radiyo urumuri ariko ntabwo ariyo ntabaza tuba twakoze gusa hano kuri radiyo urumuri nongere mbisubiremo ariko mumaze kubimenyera kuri abo dutabariza baba barafinda abo bantu rubeli n'abandi ntabwo tuza kuri radio gusa ngo tuvuge ntoya hari byinshi tuba twakoze bitavugwa ndetse bibafasha kuva muri ibyo bibazo twebwe dukora ibikorwa hano radiyo urumuri ikora ibikorwa na sosiyete sivire dufatanyije ko radiyo urumuri ni ya sosiyete sivire dukora ibikorwa byo kuvana abo bantu mu kaga ntabwo rero tubivuga hano kuri radiyo kuko ibyo tubikorera ahandi kuri radiyo gusa tuba tubimenyesha abandi banyarwanda kugira ngo bayimenye kandi tukabimenyesha n'abo bayobozi kugira ngo bamenye ko abanyarwanda tubizi na bo ibikorwa byo kuba kubavana muri ako kaga bikorwa bitari hano kuri radiyo niyo mpamvu nk'ubwo burjyana akara arino rubere bakozwe n'isoni nyuma y'ibikorwa bitandukanye tuba twaragizemo uruhare n'iki n'izo ntabaza bakorwa n'isura ni ku wa kabiri kuri uyu wa kabiri baramufunguye bamwohereza mu rugo ntacyo bamubwiye ntacyaha bamushinja ntaki gutyo ngo agende nyuma y'ibyumweru numva bitatu bari bamubaranye ibyo rero ni agahinda ni ibintu igihugu cyacu cyari gikwiye gukozwa n'isoni nabyo igihugu gikorwamo ibintu nk'ibyo ntabwo cyagombye kwirata ngo gifite ubuyobozi bwiza ntabwo cyagombye kwirata ngo gifite ubutabera bwiza ntabwo cyagombye kwirata ngo gifite ibikorwa byiza byo kurengera ikiremwamuntu ntabyo mu gihe tuba twerekana ibikorwa nk'ibindi tugiye kuganira shuti muti w'amatwi radiyo urumuri twihuse tugiye kuganira ku karengane umunyarwanda wakoze ibikorwa by'indashyikirwa mu gihugu akabikorera abanyarwanda ukuntu uwo muntu yarenganije yarenganijwe na leta leta eeh ushyize mu mutwatuzo cyangwa se nzinga rya twa igihe umeze uzi bazivuga mu kinyarwanda leta itagaragara kuko n'iyo ikora ibyo bikorwa iyo leta igaragara bayita leta yikuzimu leta yikuzimu uyu mbona minisitiri wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wabo bwa dr anastase gasana yarise ko ari guverinoma y'ikuzimu noneho na guverinoma twagira mu ngo aho ari guverinoma y'umusozi hari abahanga mu kwita amazina no guhimba amagambo afite injyana agaragaza neza ibikorwa by'abantu nawe rero ubwo arimo rwose tumubazemo kuko nibyo ni leta y'ikuzimu kuko itagaragara ikibazo ni uko leta y'umusozi itagaragara nayo nayontakimaariya abaturage ahubwo ibikorwa bigiraho ingaruka abaturage abanyarwanda igihugu ni ibikorwa bya leta y'ikuzima ibyo rero tukazavuga tuti uti banyarwanda banyarwandakazi eh, kuzunamura eh, kuzagangahura u rwanda rukavaho iyo leta yikuzimu rukagira rukayoborwa na leta y'imusozi izwi y'abanyarwanda ni uruhare rwa buri wese kubiharanira bwa nuzefu matata umusaza uriya ineza gerari wakurikiranye inzira ye y'umusaraba umusozi wa karuvariyo yuriye akaba atazi nubwo bavuze ko ejo bamurekuye ariko uwo musozi wa karuvariyo nta nubwo twizera yuko yawuminutse ibyo turaza kubigarukaho mu kanya ariko mu magambo make y'intangiriro uriya musaza amaze iminsi mu karengane gakomeye banoze f matata yewe urakoze kumbaza ikibazo cyaburaye neza cyaratubabaje cyane twese kugira ngo abakimara no kumufata ni mu kwezi kwa gatandatu muri bibiri makumyabiri bamufashe yagiye i kigali mu mayira nzi ko uramutabarije nzi ko ufite ukuntu wamutabarije ndibaza ko hari ibintu ibikorwa wakoze byo kumutabariza nta tangazo twamukoze ariko twamuganiyeho mu biganiro byinshi by'amaradiyo tuvuga ko yanafashwe akurikiranye hari undi nawe wafashe jidi karuranga nawe wayoboraga univeritedi w'ikibungu nibesita yahoze iyoborwa na padiri karekezi domeniko nawe waje kwicwa bamuteye ibyuma waje kwicwa muri bibiri na cumi na gatanu akurikiranye na rwigara Sinapo abo akaba ari abantu bahuze mu rwanda b'abatutsi bari bagejeje ku gice bamarira u rwanda ari uwo nguwo rwigara ari nungu padele karekezi bamenya ko noneho babafata bakurikirana kandi bose bayoboraga ibigo by'amashuri cyane cyane za univerisite ku buryo umuntu washatse kubisanisha wabona ko ibyo bigo nyine barushimutse bashaka kubishimuta na nabyo kandi niko byagenze kuko twumvise ko ikigo cy'igitwe kitigeze na rimwe kijya mu maboko ya leta cyari ikigo cy'ababyeyi bikaba ibitaro nabyo bya asosiyasiyo z'abaturage byose ubungubu biri mu maboko y'akarere ubutegetsi bw'akarere tuba tuzi neza ko bwananiwe ku gihe cyo bwimarira kuko buhora mu gihombo buhora mu bintu by'amafaranga banyereje amafaranga bahombye bibye bagize gute ntabwo rero akarere nka leta y'u rwanda ni akarere kadashaka kuyobora ikigo nka kiriya kizabeho igashaka kuyobora ishuri nka kiriya ngo kizabeho urumva rero ko rero nakubwira ko ibi bintu byo gufata umusaza nk'uyu uraye neza gerard bakamuhangara bakamukora ibyo bamukoreye ni ibi kugaragariza ko gahunda yabo yo gukomeza gusenya igihugu ibi nibyo bita gusenya igihugu ntabwo ari ukubaka ibi bintu ntaho bihuriye n'ubutabera ni ugusenya igihugu kera bajyaga iyi imirimbo yabo ngo mu gihugu ngo n'amaboko yabo ngira ngo amaboko yabo n'umutwe wabo n'ubwenge bwabo bwose ni ugusenya igihugu kuba rero iki kimwe ni besite y'ikibungo nawe ni ukugura senyicungu ubunayi we yarahagaze babanje no kuyifunga inozi y'igitwa babanza gufunga fakirite ijyanye n'ubuvuzi barangira no bageze aho bajya no gufunga umusaza nyirayo wayishakiraga abagiraneza bayishakiraga mikoro wari ufite uko afasha abana abana bafite ababyeyi badafite mikoro umwana yabashoboye kwiga akiga bakamushakira ukuntu bazamubonera umugiraneza umufasha za palenaje ibyo byose akarere ntabwo kazabishobora kuko ntabwo biri mu nshingano zabo akarere ni abakozi ba leta akenshi bakora bari barusarurira mu nduru bagakora biba bibasahura cyane cyane ko abakozi bo mu karere nta nubwo bahamara igihe bameze nka ba mukerarugendo nicyo gituma umubona mu rwanda ubutegetsi bwananiranye ni ahantu kuko abaturage bitoreye umuyobozi bakitorera meya wabo yakora azi ko atuye aho ngaho akomoka aho akabakorera neza none bajya gutya bakabazanira meya w'igisambu sinzi yaba avuye bakamuzana bakurikije ko aje gukanda abaturage baho no kubakamuramo akuka kubaca amafaranga y'urudasa kubafungira ubusa kubahungeta gerard rero nawe ni uko uko byagenze ni muri rwa rwego rwo kugenda basenya ibigo byubatswe n'amadini nk'uko wabonye ko adepeyiri ishyaka rya depeyiri abo ni abahozi ari aba bo mu rwanda wabonye ukuntu babashenye bagenda babafunga abandi bahunga neza idini bararisenye neza bararirangiza kubera ko haba harimo amafaranga na muzere wo gerard ni gerard uraye neza nawe nuko babonaga nyine ibintu bigenda neza bakavuga bati hariya hantu dushobora kuba twaryamwo amafaranga twarya mwiki ubwo rero nyine ni bwo bamugabiye igitero kuriya ubu rero bakaba bamufunguye kubera ko ubwambuzi n'ubujura bari bateganije muri iniverisite barabukoze kuko niversite buri mu maboko yabo nta nuz ukwihagaze nta nuzinibanamuzeniba bw ubinyemereye bwana Joseph matata ubu bwambuzi turabuvugaho ku buryo burambuye tubushyireho urutoki tubyerekane ndetse n'aba bigizemo tuba tubavuge tubature kuko umucyo urumuri birajyana kuri radio y'urumuri tugomba kugaragaza byose ntawe duhutaje ntawe twibasira ariko ibintu biriho bigomba kugaragara ahubwo hari n'ikindi nongeraho nabonye abaturage ijoro bategereje ko jarari buze iyi ngiyi ifungura abantu ku gicuku kandi byari byavuzwe ntibemeje ko bamufungura tariki mirongo itatu n'imwe aha ngaha tariki ya mirongo itatu niyo ariho babyemeje twumva rero abantu bagezeho nijoro bategereje kwakira umushyitsi wabo ni akaga inkuru yasakaye ejo mu gitondo navuga ko hari abayimenye mbere ejo bundi mu masaha atinze ariko ikintu nagira ngo duhereho muri iki kiganiro ndagira ngo duhere ku buziranenge bwa gerard uraye neza umuntu ufite indangagaciro zibonwa n'umuryango we uburere zigaragarira mu bana be bikabonwa n'abavandimwe n'umuryango we zikabonwa n'abaturanyi ndetse n'abantu bahura mu bikorwa bya buri munsi aho ngaho iyo ushaka kumenya umuntu uwo ari we ni uhera bakimara gutangaza iyo nkuru y'uko bamuhanaguyeho icyaha bamugize umwere ibyo bamushinjaga byose ntakirimo ntagifatika umuryango we abaturanyi be abo bakoranye umusozi wose wa gitwe ndagira ngo mubwire abadukurikiye yuko gitwe yubatswe na gerard runer neza ndetse n'abantu basengera mu idini rya divatiste aho ubu umusozi wose wagitwe niko navuga ndetse ushobora no kubishyira mu mirenge no mu makomine akikije igitwe aho zirahuraye neza n'abo bafatanije bakoze ibitangaza kuri uwo musozi bakorera abawutuye abatuye igihugu cyose kuko ibi bikorwa bubatse murabona iniverisite yagitwe ukuntu imeze ni mu rwanda igitwe nibutse ko ari mu giturage ndetse n'umuhanda wa kaburimbo utahagera ariko bo bagiye aho hantu barahateza imbere ku buryo ibitaro bahubatse ni ibitaro ntangarugero by'intangarugero amashuri bahubatse niwe muntu wa mbere hari abantu bakomeye cyane mu byerekeranye n'amashuri buriya abantu tugomba kubaha umuntu witwa uraye neza jela umuntu witwa Shamukiga. abo bantu bagize umutima wa kimuntu nibo bahaye ubushobozi bwo kwiga abana batashobora kujya mu mashuri ya leta ni babanjirije nibo bakoze ibikorwa bya mbere rwose byo gufasha abo bantu abadukurikira hari amashusho murareba ako gasozi murebe ayo mazu ahari byasohotse byazamutse ari uwo gerari uraye neza ukoze ibyo bihe abikoreye igihugu abikoreye abanyarwanda rwanda renueve matata unyihanganire iyi ntango y'ikiganiro nagomba kuyikora kugira ngo abanyarwanda bamenye gerarureye neza ni mu ntoki usibye ko iyi foto ireba hariya hakurya ariko urebye ibumoso bakabafotora iburyo imisozi itatu cyangwa ine ikikije ibi bikorwa yose ni umujyi wazamutse kuko ibi bikorwa byatangaga akazi ibi bikorwa byazamuye ubucuruzi ibi bikorwa byazamuye akarere kose ndetse nta nuwashidikanya kuvuga yuko byazamuye igihugu cyose kuko abana bigaga muri biriya bikorwa abavurirwaga muri ibyo bitaro ni abantu bava mu gihugu hose nkumve umutima w'uwo muntu umutima w'uwo muntu washobora kujya gukora jenoside yakorewe abatutsi gute warabakoreye biriya bintu byo guha abatutsi amadi amashuri kubakira ibitaro ibyo bintu wabihuza gute wabisanga inshuti ejo hariya neza ni umuntu wakoze ibyo bikorwa byose maze kuvuga no kwerekana ndagira ngo yasura navugaga uhagati twirebere umutima w'ituwurebere mu maso y'umuryango we y'abaturanyi ndagira ngo mbereke ukuntu ejo mu gitondo bakimara kumva iyo nkuru y'uko agiye kubagarukamo bose ntawe ubaye akiri iwe mu rugo abaturanyi abantu batuye kuri iyo misozi maze kubereka mu mashusho bose baraje bazana abana babo bazana mbese abantu bose bamuzi yagiriye akamaro abavuriwe muri biriya bitaro abize muri ayo mashuri abantu bose bashoboraga kuza abaje n'amaguru abaje n'amagare abaje n'amamodoka bose baraza bateranira hariya igitwe barahirwa baraharara ubwandu zeru na tatu ntabwo ari ukuharara gusa ntabwo inkuru yayigije n'ijoro gusa eee ntagenderanye amashusho nagiye mpabwa n'abantu bari bahari nkuramo akantu k'iminota nk'ibiri cyangwa itatu kagaragaza ibyishimo abari bahari bagize bamaze kumva iyo nkuru y'uko jeraraye neza yagizwe umwere ni ukuvuga ko bishoboka ko azaza akabageramo bagiyeyo bamutegereje murabona ko amashusho ya mbere hari ku manywa ntabwo ari nijoro ariko murabona n'andi mashusho ya nijoro kuko ni uduce tw'utuvidewo twinshi nagiye nterateranya bagiye banywerereza abantu bari bahari

fu matata iyi mbaga imaze iminsi ibiri n'amajoro abiri hariya hantu kuri bo ngo ntabwo twahava mwiyumviye gihe yabo kuko inzego z'ubutegetsi zagiye zigira isoni zikaza kubirukana ariko baranze barazinaniye n'ubu turi kuvugana barahari bazahava ari uko bamubonye yabagezeho nari nta rubwira nta nubwo arayahageze kuri uyu wa gatanu ubugeda ntabwo aratanga ndetse abavuze ngo nahita ayo kurwa babanje baje kumucisha ayahageze ibya bindi babwiye bafungura umuryango wa rwigara bakababwira ngo ntibabwire ngo bige utwara ingaragu ngo hatazagukorera ngo bataza kwishima igihugu gitinya ko abantu bishima abaturage baje ntabwo bazakirekera amahitamo bariya bantu barakanamiza abaturage ariko abaturage ntabwo bazabarekera amahitamo rwanda rusefu matata bariya bantu barimo abahutu bariya bantu barimo abatutsi jire araruraye neza yagiriye neza nta muntu yigeze avangura mu buzima bwe ariko bamusiga kiracyaha none se urengwa ko abaturage abo bahutu abo batutsi yagiriye neza bazareka izo nzego abo ba bavuga ngo rubarinde umutekano bibwira yuko abaturage bazabarekera amahitamo cyangwa bazavuga ngo ngo nibyo koko turagiye no igihugu ni abaturage kandi uraye neza gerari ni uw'abaturage ntabwo ari uwa leta ibyo wenda ni ukuzagerageza kubishyira mu mutwe waba ari abantu bavuga ngo ni aba efuperi cyangwa ngo ni na perezida kagame ku isonga ni ukuza kubibashyira mu mutwe yuko igihugu ari icy'abaturage abaturage rero kubera ko banze ndashaka kuvuga bariya aba leta cyangwa se perezida kagame n'iyo efuperi banze guha abaturage igihugu cyabo abaturage bazakibohoza bazakifatira niyo ko abaturage ibi bikorwa byabavunnye byubatswe bareba bazareka efuperi kugira ngo ibi ibishyiremo amaboko hariya bari buriya bari kubirinda bari kubirinda kandi bazabirinda kugeza ku ndunduru n'ubwo kubivuga mu kanya leta ya efuperi ari nacyo nk'uko bivugaga mu kanya neza mu by'ukuri bagufunze kugira ngo bamwambure bire bintu bye kubera amashyari kubera gahunda yabo yo gutuma nta muntu nta munyarwanda uzagira icyo ageraho ibyo hari icyo mbiziho nanjye mu buzima bwanjye bwo mfite ubuhamya butangaje nabwo bumeze gutyo rwano zefu matata ndagira ngo ngo uhe ijambo ugire icyo uvuga kuri iriya ngoma kuri biriya bintu bizamutse ari amarangamutima yazamutse mu baturage ari amarangamutima yazamutse mu mirenge ikikije biriya bigo mu banyeshuri bataye amashuri hirya no hino abarimu bahagaze amashuri bakaza ayo marangamutima bwanoze ku matata buri muntu ukuze ufite icyo bishatse kuvuga wabivugaho biriya ni ibikwereka yuko ibyo agatsiko gatoya ka leta y'ikuzimu kaba kajyaje gukora mu rwego rwa gahunda ndende yo kwiba no kwambura abanyarwanda imitungo yabo ndetse bagafata n'imfashanyo aho bumvise hose hahumura akantu k'amafaranga bagaterayo bakaba bateye amazuru n'amatako bakajya kukiba biriya birakwereka ko abaturage batibona muri ubwo bugome muri urwo rugomo rw'ubutegetsi urugero gutya rugatinyuka bagatinyuka bagahotera umusaza nk'uriya wari ufite igihugu akamaro biriya ibyo abaturage baje kugaragaza hariya ndumva bahaye zeru zeru bayihaye inzego za leta zose guhera kuri rib ukagera ku butabera ni uko leta yabonye zeru yatsinzwe kuko abaturage baje kugaragaza yuko ibyo bakoze mu ikinamico muri iyi myaka ibiri ishize abaturage nta gaciro babiha kandi ngo ubutabera ngo bucirwa ngo imanza zicibwa mu izina ry'abaturage abaturage baba baje gushyiraho sinyature yabo baje gushyiraho umukono wabo basobanura bati ibyo mwakoreye gerari tubahaye zeru nta gaciro bifite bityo bituma baje hariya bakahirirwa bakaharara bagira ngo bagaragaze ko leta ibyikora bihabanye nibyo bari bayitegerejeho ibyikora byo gohotera abaturage cyane cyane abaturage bingira kamano nkabo urabizi ko abaturage benshi bagiye bitwa na basetse so, bar... na songa bari mugayo bindashikirwa abo bose barishwe bari abarwa bukamba abantu za barwigara sinapol abo bose abantu bari abacuruzi nagwa nkuru gero nka rwa bukamba bamaze kumwica umunsi wa mushingura abaturage bari bateguye ko ashyingurwa urwego rwamagana abo mu gatsiko bakozwe n'isoni banga ko ashinga urwego umurambo barabirukankana babuzanira isororo ku buryo abaturage rwamagana basigaye aho babuze umurambo babubambuye icyo ni ikimenyetso cy'ikimwaro baba berekana ngo bagirango abaturage batajya gushyingura barangiza bakajya gukaraba noneho muri uko gukaraba bakaganira bose bakibuka ukuntu rwa bukamba wabaye mu karere ka rwamagana akahakurira akashakira umugore akahabyarira ukuntu bamwishe barangiza bakabeshya nta soni bafite ngo yiyahuye kimwe na rwigara bagashaka gucecikesha bagashaka gucecikesha amarangamutima y'abaturage bamuze neza yagiriye akamaro cyane rwose ubwo i rwamagana ahubwo hari n'undi muturage wundi n'umucicacumu w'umututsi nawe babaye nk'abajya kwikoma kubera ko babonye nyine babonye nyine abantu bari biteguye gushyingura rwa bukambu icyo rero ni ikikwereka ko ahangaha igitwe uko bariya abategetsi bacu batagira umutima batagira no gutekereza neza ubundi ibi byagombye kubabera isomo bikabereka kuko ubutegetsi bwabo buzarangira nabi kuko abaturage hano baba baje kubabwira turabizi muraduhohotera n'ikimenyemenye mwahohoteye uyu musaza w'ingirakamaro biriya rwose nakubwiye ko iriya birote ni birote birote bahaye leta y'u rwanda bahaye ubutegetsi bw'u rwanda bahaye inzego za ribu inzego za polise inzego z'ubushinjacyaha z'ubugenzacyaha bazihaye zeru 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 yuzuye neza bakaba baje rero kuvuga bati twerwa tujye kwiyakirira umusaza wacu w'indashyikirwa mugira neza mukunda abantu mahoro mbese amazina yose yashobora guha uraye neza gerard iki kikaba cyagombye kuba ikimwaro kindi kuri leta y'u rwanda ikaboneho yagombye no kuboneho umwanya igafungurana ba cyuma bitari byagera igihe abaturage bashobora no gukora imyigaragaza bagaragaza amarangamutima yabo none se ndakubwira ko bariya abanyamakuru bafunzwe aiabantu bo muri mu mumurinzi e, bari abantu bo mu mashaka batavuga rumwe na leta abantu muri fudei bafunze abo bantu bose bafunzwe abaturage ntibayobye neza ko bafunzwebarenga ubwana Joseph matata uvuga kuri buri murenge muri buri kagari muri muri mudugudu hari abantu Ruraye neza nuko nyine yarazwi cyane ariko n'abandi kuboko ruto rutoruto barengana kariya kageni ndetse rimwe na rimwe banakarenza ni uvuga yuko ahangaha ndagira ngo tukerekane abaturage bafite amarangamutima menshi muri bo mu mitima yabo y'ako karengane muri buri kagari muri buri mudugudu muri buri si bo ndagira ngo niba fpr n'abayiyoboye cyangwa se abakora biriya byose abakora ako karengane niba bafite imitwe irimo ikintu cy'ubwonko ikintu cyera cy'ubwonko gifasha abantu gutekereza no kwibaza nagira ngo biriya bibahe urugero ko gitwe atariyo yonyine ifite abantu bayikozemo ibikorwa byiza barengana bumve ko muri buri mudugudu harimo abantu bagize neza bagiriye abandi neza bakoze neza bafatwa nk'inyangamugayo n'abaturage na bene wabo kubera ibikorwa byiza babakoreye noneho bumve ko mu gihugu hose ari biriya bintu bitutumba bibyimba abaturage bababwira bati ntabwo tuhava amajwi yabo niba mutabibumbize ntayasubiramo babibwiraga bati abasirikare n'abandi bose baje kubirukana hanze hamaze iminsi ibiri n'amajoro abiri iri joro ni irya kabiri ndagira ngo rero niba iryo somo rya mbere ry'ibanze turaza kuzana andi masomo menshi ritambutse rwanduzefu matata turebe uburyo inzira y'umusaraba ya geraraye neza tuyibukiranye ku bantu wenda bashobora kuba batayakurikiranye akababaro ya gisi yewe umubare ndayamwihutisha kuko hano ufite ibimenyetso byinshi byinshi cyane n'amavidewo menshi turi bwibanzeho tujye duheraho kugira ngo abanyarwanda badukurikiye bajye babona ibintu imbonankubone batagira ngo ariko bamaze kumenyera abakurikiye radiyo urumuri bazi yuko ntabwo dukoresha amarangamutima hano ntabwo dukoresha ibinyobwa duhereye ku bimenyetso ndagira ngo bwanoze matata ntere cyane dukurikiye ukuntu zirahuraye neza yahuye n'inzira y'umusaraba ndetse kugira ngo bitaba ibintu by'amagambo cyangwa se bikekwaho hatagira ababimeye dore ko mu nari nkoze rinkoze mbi kugira ngo abadukurikiye babandi bavuga ngo baravugira leta cyangwa se ngo ntacyo bayinenga tujye tubereka ibimenyetso ndetse reka mbereke duhereye kuri kinyamakuru cya ki leta igihe ukuntu cyanditse gisigiriza bukeya ko jaruraye neza e, inzira y'umusaraba ye kiyoroshya ariko uh, nubwo cyayoroshyaga ntabwo babuze icyo bamurenga abadukurikiye nkuru ngo uraye neza gerard yagizwe umwere ni inkuru yanditswe kuri mirongo itatu nimwe werurwe nyine bakimara urukiko rukimara kumugira umwere urukiko rukuru urugereko rushinzwe gukurikirana ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruri nyanza mu majyepfo y'u rwanda rwagize umwere ura eneza gerard wahoze ayobora kaminuza yagitwe na bagenzi be bashinjwaga ibyaha bifitanye isano na jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ura eneza gerard yakatiwe n'urukiko rwisumbuye rwa muhanga gufungwa burundu ngo kubera uruhare akekwaho muri jenoside yakorewe abatutsi gusa aza kujuririra icyo cyemezo uraye neza wakekwagaho icyaha cya jenoside no kuzimiza ibimenyetso by'amakuru byerekeye jenoside mukubura na kwe kose yarabihakanye kuri uyu wa mirongo itatu n'umwe werurwe bibiri na makumyabiri na kabiri urukiko rwa mugize umwere kuri ibyo byaha yari ikurikiranyweho kimwe na bagenzi be barimo nyakayiro samweri butagana dominiko sengeri yaremye elize abagizwe abere ku byaha bagizwe abere ku byaha bari bakurikiranwe aha bariganwa na uraye neza bari barakatiwe imyaka umunani y'igifungo uruke kandi rwahamije umwe mu bareganwaga n'abo bagabo icyaha cya jenoside akurwaho icyaha cyo kuzimiza ibimenyetso bityo akatirwa imyaka makumyabiri n'itanu kubijyanye n'imibiri uraye neza shishwaga guhisha urukiko rwagendeye ku buhamya bw'uwahoze ari buri umumesire habiriya arufonse wavuze ko imibiri yabonekaga itahitaga ishingurwa ahubwo amabwiriza yo kuyishingura yatangwaga n'ubuyobozi bw'icyahoza ari perezida ya gitara amahasengera remye elize wabaye umuyobozi ndetse akaba n'umuyobozi w'urukiko gacaca ku rwego rwa karambo wagiye avugwaho guhisha amakuru ya uraye neza yabaga yatanzwe mu gihe cy'ikusanyamakuru urukiko rwasanze igihano cyatanzwe n'urukiko rwo ku rwego rwisumbuye rutarabashije kureba neza ibijyanye n'ubuhamya no kubuhuza n'ibimenyetso bitangwa hagamijwe kureba ibyashingirwaho hatangwa ibihano bityo urukiko rusanga nta bimenyetso ntashidikanywaho byatuma hamwa n'iki cyaha aha ngaha ndavuga ndasoma iby'ingenzi muri urubanza kandi abantu cumi n'umwe nibo bari bareze basaba ko bahabwa indishyi ariko urukiko rwanzuye ko nta ndishyi yatangwa dore ko bamwe mu baregwaga batakoze ibyaha ndetse na munyamundire wo wahamijwe icyaha cya jenoside banzura ko nawe atagomba gutanga indishyi iburanishwa ryo kuri cumi na rimwe mutarama bibiri na makumyabiri na kabiri urahineza gerard yavuze ko urukiko rwisumbuye rwa muhanga rujya kumuha igihano cyo gufungwa burundu rwagendeye ku mvugo y'abatangabuhamya b'ubushinjacyaha ariko bamushinjura ntibitabwaho ndagira ngo hano nibutse ko n'abo bamushinjaga abo batangabuhamya b'ubushinjacyaha muri uru rukiko rwisumbuye bahereyeho bafungwa burundu bamukandikira igihano cyo gufungwa burundu gerard uraye neza mu rukiko rukuru rwa rwamuvanyeho ibyaha aba batangabuhamya b'ubushinjacyaha bahinduye imvugo bavuga yuko bamubeshyeye bavuga yuko bahawe ruswa bavuga yuko basindishijwe n'ibindi bintu bibi cyane akaba ari naho urukiko rwahereye rumugira umwere dukomeze kuri iyo nzira y'umusaraba gerard urahemezayo anyuzemo icyo gihe yasabye urukiko kudaha agaciro ibyo batangabuhamya bamushinjaga bavuga kuko hari n'abamushinjuraga ariko nyuma bakongera bakamushinja mu gihe si bo mpande mpabure musore jero mpe hayo dionise na kamanzi felicien bamushinje bakaza kwisubiraho imbere y'urukiko bavuga ko bashutswe ku byo bamushinje byose yavuze kandi ko ubuhamya bwatanzwe na abumuremyi ya senti wavuze ko yamubonye atanga urufunguzo rw'imodoka yajyanye aba pasiteri ikurikirwa i nyanza atari bwo ahubwo avuga ko bamushinja mu bamushinja harimo abahawe amafaranga kugira ngo bamushinje bityo asaba ko ibivugwa nabo byose byateshwa agaciro kugeza ubu uraye neza na bagenzi be bari bafungiye muri gereza ya muhanga aho yari yakatiwe gufungwa burundu mu gihe abandi bari bakatiwe gufungwa imyaka umunani ndetse bacibwa n’indishyi z'impoza marira na mbonezamusaruro buri bamwe bwa na joseph matata ngiyo inyandiko ya yaba ari iy'abantu bo ku gihe ariko hari komantere ni ukuvuga amagambo yanditse bagiye bandika batanga ibitekerezo kuri iyo nkuru rero ntuva wasoma hari aba bandi ndabona nka babiri banditse hano rwose nk'abavugira bagewe sinasoma byose kuko banditseho ibitekerezo bitandukanye byinshi ariko ati nanjye ni umucikacumu ariko hari ikimbabaza hari bagenzi bange cyangwa bene wacu bagize jenoside iturufu yo kurenganya abandi kubera urwango cyangwa ishyari babafitiye cyangwa se kubera izindi nyungu babafitemo nge rero mbona ahubwo ari ubupfu bya jenoside no kuyitesha agaciro rwose mwabavandimwe mureke gushaka kwirenza abo mutiyumvamo mubarenganya kuko imana ibyanga urunuka rwari uzi matata iki gitekerezo ngira ngo gikubiyemo byinshi aribyo twavugaga ariko n'ibindi biri ku mitima y'abandi batari muri bariya abantu ba fpr ibi biri mu mitima y'abanyarwanda hafi bose iki gitekerezo ni n'icy'abanyarwanda hafi bose usibye abari muri fpr niyo mpamvu ntibagani birebire bintu bibere fpr isomo ngibyo ibitekerezo byagiye bitangwa biri muri iriya ibyo rero hari abagiye bagira ibyo bavuga ku ubutabera ariko ibitekerezo byinshi by'abanyarwanda bigiye muri uriya murongo babara abahutu babara abatutsi bababajwe n'ukuntu iriya nyangamugayo yakorewe akarenga rwanda zerefu matata umuntu w'umusaza umeze nk'uriya muntu jarararaye neza kugira ngo bamunyuze muri ibi bintu bamufunge bamukatire urubanza rwa burundu igihano cya burundu gufungwa ni ikintu gikomeye cyane ubundi wakwibaza ukuntu bamufunga burundu noneho bakaza kongera urundi rukiko rukamushinjura rukamugira umwere ibyo bintu ntibishoboka muri mu mikorere isanzwe y'ubutabera kuko abacamanza baba barize amategeko mu bigo bimwe baba bakurikiza amategeko y'igihugu kimwe bose baca imanza bahereye kuri ayo mategeko bakoresheje n'ubumenyi bavanye mu ishuri ni ukuvuga ko batashoboraga gutandukanya ku bintu byinshi bihereye ku byo bahereyeho baci imanza amategeko n'ibyo bize ibyo bintu narinzi ko biri mu mitima yanjye cyangwa mu mutwe wa nyegere nyine ngiye kukwereka umuntu w'umunyarwanda uri mu rwanda nawe wibaza ibibazo nk'ibingibi ni umuntu watanze ikiganiro uyu munsi kuri eee cano yutube cano yitwa ukwezi tivi eee umuntu umusesenguzi witwa karegeya eee karegeya jean batiste bita umumare nawe yibaza ibintu nk'ibi aka kanya nyuma y’amezi angahe y'ubujurire mu rundi rukiko bamugize umwere mu gihe abandi hasi bari bamukatiye icyaha kingana gikomeye gutyo ngo burundu reka twumve ibitekerezo bye bikeya na na nafashe kugira ngo ngo ijambo nawe ugire icyo uvuga kuri iyo myitwarire y'ubwo butabera ibyo bita ubutabera twavuze ko tuzajya tuvuga ko ehh babyita ubutabera kuko ibyo bintu abanyarwanda bose byaba byabateye urujijo bumva ibyo bintu bidashoboka mu gihugu kirimo abantu bafite imitima n'ubwenge n'ubwonko reka eeee mbumvise eeee ari iminota nk'ibiri itatu nakase mu kiganiro yatanze kuri iyo y'utundi cano ukwezi tivi mu nyihangane ubanza ikiganiro nshyizeho atari cyo n'ibyo gerard muhuje n'ibya jenoside gerard muhuje na developuma yagitwe kubera ko ari akadiho kari gucinywa uyu munsi gerard muhuje na ba rusange na na sankara bari mu izibure ku gihugu kandi barabanye mu karere gerard muhuje na heke heke gufunga kaminuza umunyamafaranga umuntu wese utunze hejuru ya miliyoni ijana mu gihugu icyo ari cyo cyose apana mu rwanda yagombye kuba patana wa leta mwiza cyangwa mubi tujye tunabivuga kugira ngo bitazongera kubumva muri uku kwezi bibaye kabiri birorohereza kwibaza ngo uwo mucamanza wa mbere uwa miliyari makumyabiri n'imwe n'uwa burundu ya gerari bize hamwe n'abo wasabye miliyari miliyoni mirongo itanu kuri iyi nyamvumba nuwahaye nuwagize umwere uraye neza ikimenyetso cyatuma umuntu umukatira burundu hakaboneka undi ndi bose urumva ni egisireme zose erem ntabwoiyoshite libure yo kuvubikubiye hamanutseho wenda kimwe cya gatatu ntabmakumyabiri cumi n'eshanu iriya burundu ikavamo imyaka cumi n'itanu burundu ubwere ni ntabwo ari n y'abantu ni ymaeeoso yaanu odvionem ubwo na midi ishobora kuba irimo sosiyete y'isivire doga umwuka umwuka wa mvirope izo nkiko nta bacamanza umwuka bakoreramo niwo ushobora kuvana kuri burundu ushyira ku mwere mbere yo kuba kuruvuga n'ikindi kibazo gerard naba umwere byanya kure ntagombye gukurikirana nka shariloti iyo gahunda yimuhaga ni viyupi uwo muntu yahaga kawunga n'ibiryo uwo ni abantu benshi uri inzoga no uwo ariko benshi se baruta baruta inzego dufite umuntu ujya gushuka abantu ngo mu myunyu mu y'ubwego gukurikirana ubwere bwa buraba kofa mu ndimi no gukurikirana abagizemo uruhare rubi ndetse niko byakagombye niko byakagombye ijosi pose ntabwo ari ukuvuga ngo gerard bayumwere birangirire aho ariko niba bayumwere koko abo bantu bagiye bagira uruhare mu gutoba no gutinza ubutare ariko umwanya gerard amaze mu nkiko niba baraburana ngo rwandanze abacamanza bagomba kuba bari kuburanisha izindi z'abandi batinzemo so niba hari umuntu wari wajyaga gutoba ariko nabyita iruhande ntihatangire dosiye ye ariko sitire amukwesheningi izo ekisitireme kuko zirakabije cyane zirakabije burundu n'ubweru iyo igihano cy'urupfu kiba kibaho ubwo cyari ikihe cyari cy'urupfu n'ubweru atansiyo atansiyo ibyo nibintu biba ni anitesedambi nta tesidabi abantu bagombye kwitondera ejo dire imvuga ngo bakwitondera kuko ntabwo ntakubwiye ngo turamve honoma nta mveronoma yose twese natwe turimo n'abo banyeshuri urumva uko na uko na uko nadefnishije gerard ntamunadatushaho kuko n'abanyamakuru nabi ntabibagiwe n'abanyamakuru mu kibazo cya gerard hari abafataga uruhande bakaza bakabeshya nka bane abantu bivuguruzaga agahita abaharezo gerard mbon twese turimo iyo mveronoma rero niyo itumye ibyare ekisireme negatifu ya burundu bivamo ekisireme pozitifu yo kuba umwere impano ishimwe nk'uko bari bari kubyina ariko ni impungenge kuri sosiyete kandi joseph matata ni ikibazo kuri sosiyete kumva nk'uko uyu mugenzi wacu yabivugaga kumva urukiko rwo hasi rukatira umuntu igihano cyo gufungwa burundu ubundi nicyo cyasimbuye igihano cy'urupfu buriya gerard uraye neza yaba icyo gihano cy'urupfu cyari kiriho baba baramushyize mu kagozi ruriya rukiko ruba rwaravuze ruti niba kunyongiye bakamunyonga mu gihe ruriya rwisumbuye nako ruruseho rwo rwamuhanaguyeho icyaha si uguhanaguraho icyaha bikurikije amategeko ahubwo abagabo bari bamushinje ibyo bintu basanze atari abagabo bakwizerwa kubera ibyo babona twanze ku matata uyu musesenguzi aravuga ati ni ikibazo gikomeye muri sosiyete twagaragaje ko atari geraruraye neza gusa nawe birumvikana ko ari kubibona abakoze uwitwa Sibomane mabure Musoni nigeromo ngendahayo disimasi na kamaze feliciani baje kwivuguza mu rukiko bajyana n'igihe bisubiraho bavuga yuko babasabye kumubeshya ni ya leta y'ikuzimu niba abandi bakorera ikuzimu nibo bakora amahoroherwa nk'aya bakaza bagafata abaturage b'inyangamugayo batajyana icyo bapfa nibo barega nibo bashinja bakabasaba yuko mu rwego rwo gukunda igihugu bajya kubeshyira umuntu ako gatsiko kabagizi ba nabi kaba kiyemeje gukubita ishoka y'ubutabera kuko ubutabera bwabaye intwaro perezida paul kagame hari igihe yigeze kuvuga yuko ngo ari urukuta rw'amategeko bigaragara nyine yuko ubutabera ari aritwo arimo karasirayita ubutareba bwahindutse inkota bwahindutse agafuni ko gukubita abantu bumva leta ishaka kwikiza cyangwa ako gatsiko gashaka kwikiza kuko aka gatsiko gafite imbaraga ziruti za leta ahubwo leta ya yindi y'umusozi igaragara bikaba bigaragara ko irimo abantu bameze nk'abakinnyi ba sinema bashyirwaho bagahembwa ariko akazi kabo akaba ari ko kubibiragi no kutagira umumaro wundi ahubwo bagizi ba nabi baca hasi bagafungisha ba simumana bagafungisha nako ko baburaye neza gerard bagafungisha ba jidekaruranga kuko numva na jidekaruranga nawe bari basabye ko nawe aba kandi yari amaze iminsi afunze igihe cyose cya korona yari afunze baba na bo bavuga ko ngo basaba ko yafunguye ukibaza uteze abo bantu bose ni abantu bayoboraga ibigo by'amashuri bari bafite igihugu akamaro ikibungo abanyeshuri binjije muri univerisite ya kibungo bakabakabaga ibihumbi hafi icumi univerisite y'igitwe n'amashuri primaire y'igitwe kuva na kera ni ivuriro ubaze abantu bavuwe muri aya mavuriro bize muri aya mashuri nabo ntibagire ingano kubona rero hari agatsiko k'abantu b'abagizi ba nabi mu gihugu kitwikira ya leta y'i kagashobora gufata abaturage nk'aba kakabakoresha amarorerwa nk'aya noneho igihe cyagera gahunda y'agatsiko ka kandi gatoya ibaze kugera ku ntego yako bakajya gutya bakabwira babandi uzagende mu buryo yuko babashutse ariko nk'uko karengera bivugaga mu kanya uyu mugabo ndamukunda mu ukunda gukora na nziza zo gushyira mu gaciro yavuze ati ubundi abantu babambishije abantu biyemeje kubambisha muzehe uraye neza gerard bagombye gukurikiranwa na rib bagomye gukurikirana n'inzego z'ubutabera bakabakurikirana nk'abandi bagizi ba nabi babambishije umuntu none se uyu musaza uraye neza iyi myaka ibiri amaze muri gereza hari urupfu runze uru nguru kandi ni umusaza ukuze ntawe uzi indwara avanye muri gereza ntawe uzi indwara yinjiranye niba zitarakuze ngo ziyongere ntawe uzi inshyashya yafatiwemo ntawe uzi ubuzahabuye ibyaha bi yewe na mora ari kuri kubwira umuntu ngo umukatiye burundu arenga ukiri kuri izo ngaruka ukiri kuri izo ngaruka ndetse ngira ngo twumve aho karagira jean batiste atageze cyane ubuvuze ingaruka izo ngaruka zirimo umutungo we ibintu bye yubatse byasenyutse tuza kuvuga uko byasenyutse mu kanya n'ababishenya barimo none se ibyo bintu byagombye kugarukiraho bakamuhanaguraho icyaha noneho ibintu bike batumye bisenyuka bikarorera ubu se uraye neza gerard ko biriya bigo byose leta yamwirukanyemo ikirukana ubuyobozi bwabikoraga noneho bikaba biyoborwa n'akarere na guverineri w'intara ubu se baramurekuye ngo agende ajye mu muhanda ko biriya bintu babifashe akaba aribo biyobora se baramurekuye bagombye kubimusubiza ibyasenyutse bakamuha ingurane bakamuha impa z'amarira kuko nta ruhariya yagize muri ibyo bintu kandi rwari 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 hari n'umuryango we hari ibintu bye ibyo urukiko ruba bivuze iki rumaze kumurekura urukiko nk'uko bisanzwe mu rwanda niba abacamanza tuvuga bakorera izo leta z'ikuzimu bakaba kuri bo umuntu bagejeje imbere yabo batamubara nk'ikiremwamuntu gikwiye kubahwa gikwiye kugira agaciro noneho abafata aba bantu bakabafunga bagafata abantu bo b'intwari nk'aba bakabafunga reba imyaka umunani ibiri gutwara ingabire bamaze muri gereza arengana reba cyu muyunguyu bakatira imyaka itagira aho ihuriye nta cyaha agira arengana reba uriya munyamakuru teonesite ugiye kumara amezi atandatu muri gereza afunzwe azira gusa ko yakoze akazi ke k'umunyamakuru iyo ugereranyije ibi bintu uko bigenda bikorwa abacamanza ngo ni abantu bameze nabo nk’abacanshuro bashyirwa muri iriya myanya bagahembwa bakaba babujijwe gukoresha umutima w'inama wabo amashuri biza akaba nta gaciro bayasiga inyuma y'urukiko bakaba ari abantu bibereye aho bameze nk'ibyihebe kuko ibi bintu baba bakoze ubundi abaturage bagombye gusaba ko bajya aba bacamanza bacize imanza baombye guhitaaobkkaregea yavugag aba ari abacamanza bamukatiyeabacangabuhamya bagombye gukurikiranwa n'amategeko kubera ibinyoma n'igihe batesheje ubutabera ariko ubutabera nk'uko babivugaga cyangwa ubutareba nk'uko babyita basigaye babwita ntacyo twabutegaho nk'uko tuzi iriya leta wavuze ko ari iy'ikuzimu iyoboye igituma abatangabuhamya igituma abatangabuhamya ntacyo badakurikiranwa ni uko baba ari abantu ngo b'umuryango wo bakaba basaba ibi babisabwa mu rwego rwo gutanga serivisi baziha icyama baziha nubwo butegetsi burenganya nicyo gituma batabakurikirana kuko baba bakoze akazi ni ikirara baba bahawe n'ishyaka rero ku butegetsi ko niryo ryica niryo ryica ubutabera bw'igihugu niryo ryica imiyoborere y'igihugu bikica amategeko yose bikayicisha n'abaturage niyo ubwi y'abapolisi ngo bajye barasa abaturage cyangwa aba ugasanga inkoni irarisha mu gihugu hose ugasanga bararasa abantu bararasa abaturage b’inzirakarengane ntibakurikiranwe n'abapolisi babikoze ntibamaganwe wabonye ko akenshi umuntu ajya abitabwaho bakaba bakoze ka cyaha icyaha gitoya bakamushyira imbere ya rib bakamwambika ubusa ari nabyo umuryango wa karado wari uherutse kwa kwambagana uvuga yuko batesha abantu agaciro kandi bataremezwa batahamwa n'icyaha nta nta rwego rw'ubutabera rwakibahamije bakerekana umuntu mu itangazamakuru mu rwego rwo kumutesha agaciro no kumwamamaza babagodore ngo uyu muntu ngo arareba ibiribwa barabibonye babikoreye abana b'abisilamu babikoreye abantu b'abagore babiri ngo bari basetse umuzungu ibintu nk'ibyo ugasanga abantu benshi barabandagaje imbere y'itangazamakuru nta cyabaraye ndetse ukabona ko ubutabera bufite iyo nyota yo gutesha umunyarwanda agaciro uvuze ku cyerekeranye n'abantu bakoreshwa n'iyo leta y'ikuzimu ndakomeza gukoresha iryo jambo aho ryavuye twahavuze iyo leta iragukoresha yarangiza urangije gukora ibyo yagutegetse ikakwirukana cyangwa se ikag, ikag, ikagusiba kugira ngo utazayi utazongera kuyitera e, ikibazo wagira imana ntikwice ariko ikakwica ku bundi buryo ndagira ngo nkwereke akavidewo k'iminota itatu k'abantu leta y'ikuzimu yakoresheje kugira ngo Bafate bira bintu bya uraye neza dongo FPL ibimwambure eh peri babiri mura bibonera, Ndese mura biri Mura iban am abiri ry'ubuganga ndetse n'irya laboratwari muri kaminuza ya gitwe yafunzwe burundu minisiteri y'uburezi ivuga ko atari yujuje ibisabwa mu kwigisha abanyeshuri mu gihe abayobozi ba kaminuza ya gitwe o bavuga ko harimo akarenga inuru irambuye nabosiko kwizera kibabaje cyane niuko n'abanyeshuri bajyaga muri izo porogaramu baba batujuje ibyangomba kutagira barimu bahagije kandi babishoboye kutagira ibikoresho nka laboratwari gufata abanyeshuri batujue ibisabwa bakemerwa kwiga ubuganga nimwe mu byo minisiteri y'uburezi ivuga ko yashingiye ifata icyemezo cyo guhagarika burundu aya mashami ministiri 'uburezi dr mutimu eugene asobanura ko imikorere nk'iyi idashobora kwemerwa abanyeshuri bi ku universii yagitwe bo muri laboratoire cyangwa medico laboratoary tekinologi ntabwo bakora praciticas ku buryo buhagije cyangwa inyigisho ngirango eh, ngo z'ubumenyingiro ni ukuvuga za kilinike mu bitaro bitandukanye ikibabaje ni uko twasanze bamwe mu banyeshuri kubera kudakurikiranwa bakoraga purakitikoz cyangwa inyigisho z'ubumenyingiro sehashika batakurikiranwe ndetse bagahimba sinyatire z'umwe mu bakozi ba sehashika bagomba kubakurikirana ibyo turabivuga dufite gihamya koko ubuyobozi bwa sehashika bwabitwemere abakozi ba sehashika mu gitondo ba jean na bo ubuyobozi bwa kaminuza yagitwe bwo ntibwemerere ibyo minisiteri yawurezi ivuga ko yashingiyeho iki cyemezo uhagarariye kaminuza mu rwego rw'amategeko akaba anahagarariye ababyeyi bayishinze gerard urahineza avuga ko icyemezo kigaragaza kwivuga kuko biratangaje kubona basura laboratwari zacu bakavuga bakanabitangaza mu byo banditse ko yunivasitire yagitwe ariyo ifite laboratwari za mbere mu rwanda noneho mu gihe cy'ameza angahe zaba zarasenye cyangwa zarabara tuware zibe zidahari none se niba abo banyeshuri mirongo itatu barindwi barakosheje tuvuge aho ko baba barakosheje ariko niyo baza gukosa abandi banyeshuri makumyabiri na barindwi bo baba bazira iki ko tuzi yuko itegeko ryacu ry'uburwayi rivuga yuko icyaha aliga tuzi minisiteri y'uburezi ishimangira ko nta marangamutima akwiye gushyirwa mu buganga cyangwa se ngo iki kibazo kitirwe urundi rwego uyu ni dr isaak nyakazwi nkango nka leta ushinzwe amashuri abanza n'abisumbuye muri iyi minisiteri ibi byinjiye mu buganga noneho ibyo biri kiritiko bigenwa n'iteka rya perezida wa repubulika aho ibikurikiranwa mu mashuri biri kiria bigaragaza umubare w'abarimu bagomba kuba batwigishiriza abana ungana ute bagomba kuba bafite korifikesheni zingana gute iyo ibyo bidahari no one shud komporomayizi witazi wivuzi nomu sitandadi zigenwa n'iteka rya perezida wa repubulika iti noti aboti sentimenti mu ntabwo ari sentimenti ni ukureba ngo birahari cyane bihari ikindi iyi ziba gitwa inyengwa ni ukwakira abanyeshuri bajya kwiga ubuganga nyamara ngo baratsinzwe cyangwa barize ibindi bitajyanye n'ubuganga Hari hashize imyaka ibiri iyi kaminuza yarasabwe kutakira abandi banyeshuri bashya baza kwiga ishami ry'ubuganga ni icyemezo iyi kaminuza ivuga ko cyabateje igihombo cya miliyoni imwe n'igice z'amafaranga y'u rwanda amashami abiri yahagaritswe na mwe muri arindwi iyi kaminuza yigisha harimo ane ajyanye n'ubuvuzi ndetse n'andi atatu arebana n'uburezi n'ikoranabuhanga kuri Bosco mu mujyi wa kigali bwa naruzifu matata wenda reka ndekereho aya mafoto kugira ngo abadukurikiye bajye bayareba invesite y'igitwe yubatswe kuva ku itafari rya mbere kugera ku rya nyuma na gerard uraye neza wumva ukuntu bamutumyeho abantu bo kuyisenya uyu eugene mutimura bamugira minisitire uriya ayisake munyakazi bamugira sekurete eri deta we abo bagabo babiri bashinzwe uburezi abo ba babiri bashinzwe uburezi bose mwabumvise mu majwi yabo babeshya bavuga ibintu bidafatika ngo iyi univerisite ibuze ariko raporo zanditse zayikozweho zivuga yuko iyi universite yujuje ibyangombwa byose ahubwo ingabire marie mackire ntabwo ngiye kujya ashyiraho ayo mashusho yose n'amagambo ikiganza nticyazakurangira ariko abadukurikira batwaranyijeho hano barabyibuka barabizi abatabyibuka bajya kuri yutube bakayasangaho kuko ariho aho taransiparesi enterinasiyonari rwanda mackire ya yavuze yivugiye mu kiganiro kuri radiyo avuga ati univerisite ya gitwe laboratwari zayo nara zisuye zirusha ibikoresho laboratwari za univerisite ya leta y'ibutare ati simwumva ukuntu bafunga za fakulite zayo za laboratwari bafunze aba baministire babiri bafunze eh, bakoraga ibyo batumye aba ba minisitiri eugene mutimurana iza kaminu Munyakazi wavuga ngo na joseph matata uti efupeyi yarangije kugukoresha ukayikorera icyo yagutumye ihita igusiba aba bombi ntabuze aho baba mu rwanda muzi eugene Mutimura bamaze kugaragaza ko ari umuntu utazi ikintu cyitwa kuyobora icyo ari cyo utazi ikintu cyitwa uburezi icyo ari cyo igikorwa yari yabakoreye yari akirangije cyo gusenya yuniverisite yagitwe amashami yirukana arayirukana abihereye ku busa n'uyu ayisaka Munyakazi we mwumvise ko bamuteze umutego bamugusha mu mutego wa miliyoni nako ibihumbi magana atanu ngo yari yaruswa y'ibihumbi magana atanu yabuteye isake umunyakazi minisitire akarya ngo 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 hari abantu yashaka gushyira ku mwanya wa mbere kandi batari bahuriyeho ikigo ibi ni ibintu umunyarwanda uwo ari we wese ukurikiye iki kiganiro yari akwiye kuvuga ati aba bantu ni amashitanse aho abakoresha ni amashitanse kabishywe nyine barangiza bakabasiba bakabasiba kuva ku makarita bakabasiba aho bagaragarira ndetse babahimbiye nabo nk'ibyo bahimbiye iniveresita ya gitwe bo bakabahimbira ahubwo ibituma Joseph matata iyi myitwarire ya fpr duhora tuyisobanurira abadukurikiye ariko ntubwo tuzahoze aho kuko buri munsi niko bagenda haza ibindi bimenyetso bwa nazo matata ibikorwa nk'ibi ngibi by'iyi leta yo kumeshera ikigo cy'ishuri yuniverisite nk'iriya bakoresheje ibi bisambo cyangwa se sinzi ukuntu umuyobozi abita wabivuga ko iki bwa nazo matata twakoze kumva icyo kibazo biragaragara ko nk'uko twavuze ku butabera ari bwo karasayida ubutareba natwe kandi niko tubibona biragaragara ko ari intwaro nk'uko basabye abagabo hano bane si bamana emmanuel muson ni jelome yenda hayo isimasi kamanze felice nk'uko babasabye kujya kubeshya ngo babeshye umusaza umugiraneza imana y'u rwanda uraye neza gerard bafashe n'abakozi ba leta bari muyu mu minisitiri mutimura nuriya munyamabanga isac munyakazi bahitamo kubakoresha kugira ngo bajye kubeshya rubanda yuko univerisite yihishe amategeko y'ubureme yise amategeko y'uburezi ko bityo itanga itanga ubumenyi budafite ireme ariko ni ibintu bigaragara byubugoryi cyane cyane ko, abantu barangije igitwe bose aho bakora mu bitaro bakoramo ni bo ba mbere barashimwa bakora neza bafite ikinyabupfura kandi koko nibyo bize mu ishuri ryari rifite ubumuntu bahagarariwe n'umuntu mwiza w'umutima mwiza roho safi niko bamwita mu giswahire roho safi buriya eneza gerard byari ngombwa ko nyine basohoka ari abavuzi bafite ku mutima amagara y'abanyarwanda bagomba kujya kuyabungabunga neza ariko kubera inyungu z'agaciro k'amabandi ka kandi gakoresha gakoresha leta y'ikuzimu baravuze bati ''jean agomba kuva aha mbere yo kugira ngo bajye kumufunga barabanza gufunga ishami rya ry'ubuganga ryigisha umuganga'' ariko bakoreshe n'abakozi bayo ba leta kugira ngo babaze babeshye ko iyi ni beti itujuje ibyangombwa ko hari ibiburamo ibikoresho bibura abarimu niba ejo kubanga abantu bahinduye amasinyature ibyo byose ngenyeka ko ari ibintu by'ibinyoma bakoze by'amayeri byo kugira ngo babone uko basenya univerisite y'igitwe babone n'ukuntu bahemukira bahonyora bacingiza uyu musaza uraye neza gerard banagira ngo banamuce intege kugira ngo barebe yuko yakwigendera akagahunga agahungabahunga igihugu akagenda akabyihorera akavuga ati ibintu hari agatsiko k'amabandiya bagafasha kubyigarura kuko biragaragara abaturage bose barabibona n'igituma ubona abaturage bayihaye ku bakaza kwishima hariya baragira ngo baragira ngo iyo leta itaza kwisubiraho ya leta y'ikuzimu itaza kwisubiraho ngo bivuge ngo hari ukundi byagenze baje kuvuga bati twabimenye dore turahari mwamukatiye burundu mubeshya izina urabona mu rwanda iyo bagiye gukora jijoma barandika ngo onodi pepuwe rwanda ngo mu izina ry'abanyarwanda ariko mu rwanda mu izina ry'abanyarwanda leta y'ukuzimu yashatse yashatse abacamanza abaryamanza babeshya mu izina ry'abaturage bakabeshya bagahutira abaturage mu izina ry'abaturage bagafata umusaza nkuyu niyangamugayo w'inzirakarengane bakamwikoreza uruzitiro rwa jenoside ngo ayahishimira mubageze gutya ndetse batari we wari wabisheye yari kujya guhisha imirambo kubera batari we wigeze agira cyane cyane ko nawe yahigwaga muri jenoside nkuko abatangabuhamya babizi ko yanahunze agahungira iwabo hakomoka imbuye agahunga igitwe abantu benshi bigitwa abangaba igitumye atanamenye n'aho bashyigwe uko bishwe adahari ntabwo yari umupfumu ntabwo ari majisiye wari kuza ngo hariya hari imirambaha naho hari imirambo cyane cyane ko umwe uriya nyakariro nyakariro samweri buriya bari bafunganywe nawe baba bakatiriye imyaka umunani w’umucika cumi wumututsi wo wari ufite akazi wazaba afite akazi ko kuri aya rirondo hariya koko k'ubuzamu yakoraga hariya muke we yasobanuye ibyiriya mirambo bavuga ko iya mirambo ari iya bishwe bishwe niyari abasirikare b'inkotanyi mbese bimeze nk'aba mugore ahubwo ikibazo cy'ibyobo birimo imirambo kandi byarangiza bigafunga abantu b'inzirakarengano badafite aho bahuriye n'ibyo byobo badafite aho bahuriye n'ibyaha bya jenoside nabyo birenda uraheye neza bamufashe muri makumyabiri muri bibiri makumyabiri bamufata mu kwezi kwa gatandatu bavuga ngo bamushinja ibyobo ngo babonye nk'abantu icumi ariko i kigali mu rugo rw'umugabo witwa simbizi faranswa bafashe umupfakazi fpr yapfakaje kuko simbizi faranswa yarishwe bamwishyura muri gereza kandi ari umwere barangije batanga umurambo kandi yari yagizwe umwere agomba gufungurwa noneho kugira ngo atahe mu rugo bavuga ko yagiye mu bitaro bya kigali mbese umuntu yafungurwa aho kugira ngo atahe umwihariko akajya mu bitaro bya kigali ajyanwamo ati kandi mu gihe yafunguwe atararwaye ubwo rero si nyine ubwo yari uriya nibo bamujyanye muri morugwa nyine baramukubita akarindwi ngo bavuga yuko ngo yarwaye kandi mu bitaro ntibemewe ko umugore ajya kureba umurwayi arwaye ubwo arimo banamushyiraga ko urumva cyane cyane ko bari bamaze guhamagara bavuga yuko bagiye kumufungura umuriro abaritegura baranateka bazi ko bagiye kwakira umuntu bagiye kumva barababwira ngo wa muntu yahitiye mu bitaro bya kigali si imbizi furanswa yari yamaze gupfa umupfakazi we Nira mukakarera n'abana be bifubyi bane ubu barafunze muri gereza bazira iri byobo bibiri bari baracukuye mu rugo rwabo hariya iruhande rwa sitade rya nyuma i nyamirambo nyamirambo iruhande rwa sitade nyamirambo bakaba bari baturanye aho ngaho bari baturanye baturanye n'abantu benshi barimo uwahoze ari minisitiri w'intebe makuza bernard baturanye n'umuntu ubu ngubu umudamu domitira mukabalisa perezidante wineka ishinga amategeko abo bantu bose bazi amateka y'ibyo byuma ariko ubu umupfakazi n'abana be b'imfubyi barafunzwe barengana mu kwezi kwa munani kwa bibiri makumyabiri urumva rero ko umwaka w'ibihumbi bibiri makumyabiri ntabwo wahitanye gerard neza wenyine wanahitanye n'uwo mugore peterinira mu kabarera ni uwo ufunze arengana ni arafungiye mu mageragere n'abana bane bari bakiri na batoya bazira iyo myobo ibiri fpr ihisha abantu ibakura muri kubonesi ya ikajya ibica ikabata muri iyo myobo kandi abo bantu bajya kuva bajya kuva i nyamirambo bataha bajya umujyi wa kigali nyine bawufuye mu tariki ya kane abantu barazindutse mu gitondo barahunga ubu si wari ufite niba ko peteronira mukaya karera ni umututsi kazi wacitse ku icumu rya jenoside umugabo we yari yabuze ahantu amunyuza dore ngo yamusohokanye umujyi wa kigali nuko abantu bose ninterahamwe n'abasirikare bari mu mujyi wa kigali agenda muri icyo gihururu amujyana iwabo muri komine ruto bwe babayo baza kugaruka nyine efuperi imaze gufata ubutegetsi ariko mu mwaka makumyabiri baje kubafungira ibyo byobo nyamara ntako batari baragize muri gacaca mw'ikusanyamakuru basobanura ati yari dufite imyobo twavuye mu mujyi wa kigali tuwusigire inkotanyi nta muntu n'umwe nta murambo wari urimo tugarutse dusanga iyo myoboro mbi yuzuyemo imirambogororumv nyine muri cya kimwaro cy'abantu bo muri fpr baravuga ati imirambo ni yacu yadufashe bananirwa niba no kwihangana ngo bajye kuyihamba cyangwa bajyane aho bashaka ariko bahitana uwo muryango bukaba ufunze urengana nizere ko nabo zabagira abere nkuko byagenze kuri aya neza gerard murakoze kuri aya neza gerard wabivugaga mu kanya neza bamuzizaga kugira ngo biriya bintu byose yubatse uriya musozi nako imisozi yubatse biriya bikorwa byose kugira ngo babishyiremo amaboko inzara babicayemo babiri kugira ngo babyibe reka dukoresheje ijambo nyaryo rikwiye kugira ngo babyibe cyane rwose none se nyine ntibabyibyeuntbabree nabadukurikiye ukuntu babyibye nyuma yo gufunga ari amafakurite abiri yo mu buvuzi bakomeje n'ubundi kubakurikirana ku bindi bintu byose guhera muri bibiri na cumi kugeza ku ndunduriro bafunze ibihumbi bibiri na makumyabiri bafunze muzehe uraye neza bati ntabwo mwujuje ibikwiye uzi ko guma murugo ije amashuri yafunzwe yose ya leta noneho guma rugo ivuyeho amashuri bayafunguye banga ko gitwe ifungura ngo ya ngo gitwe bajyayo bajya gukoresha inama guverineri uriya wa kakarere bajya mu kigo bakoresha inama ngo kugira ngo mufungure mugomba kuba mwujuje ibintu biremereye mutwereke amafaranga kuko byose birimo amafaranga kugira ngo bibe umutungo bati twereke amafaranga mukoresha aho ava mutwereke niba mwebwe ntabwo mufite ubushobozi ntimufite amafaranga ahagije yo kuzakoresha iki kigo bikwiye nta mafaranga mufite abarimu mubafitiye imyenda ibi ni ibi none ntimugomba gufungura kubera ko muri mu myenda ahubwo mureke tuze hari abantu batagira isoni mureke tuze noneho tubijere dushyiremo amafaranga bibi byacu harabikoze hano mfite inyandiko ngufi yanditswe muri kuri kereke makuru cya rwanda ni ngo mbabarire ngo yesupeje n'ikirango kigo n'ibirabigo nyine by'amashuri ngo yemerewe gufungura igacungwa n'akarere ka ruhango nyuma yaho bati nitwe tuzabicunga kandi dushyiremo amafaranga dushyiremo imigabane noneho bibi byacu donwa bihendutse ubucuruzi kandi bya ruhango neza babyambuye gerard uraye neza nabo yasisi nyuma kaminuza y'ababyeyi b'abadivatise bagitwe yongeye kwemererwa gufungura imiryango ariko noneho imikorere yayo n'icungamutungo bikazakurikiranirwa hafi n'akarere ka ruhango ni icyemezo gitangajwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe amashuri makuru na za kaminuza nyuma ya raporo y'igenzura wakikijwe n'akarere ka ruhango ba bandi bari baje kubabeshyira ko batujuje batujuje ubuziranenge batangiye raporo muri minisiteri nyine bati kiriya kigo ntabwo gishobora gukora ntabwo kigomba gufungurwa keretse ari twe tugiyemo ngo kajyanye mu iki ko karere katarusha zeraraye neza ubushobozi umuntu wabyubatse aba ku busa noneho basanze byuzuye ngo ni bafite ubushobozi bwo ku reka ntere kubitindaho kuko ikiganiro rwose nko mu minota icumi tuyisoza iyo byiyi kaminuza yigenga byatangiye kuzamuka cyane mu myaka irindwi ishize kuva muri bibiri na cumi na kane ubwo yakorerwaga igenzura rihoraho ubundi ikaregwa amakosa mato mato atarangira ariko ahanini bikaba bitari bishingiye ku ntege nke z'ikigo nyirizina aho byari mu mugambi wo kunaniza no kuburabuza muzehe uraye neza gerard wayishinze kaminuza yagitwe ni imwe mu zifite ibikoresho byiza bishya byinshi kandi bigezweho mu rwanda ariko kuburaye neza yarangaga kuyishyira mu biganza by'abashakaga kuyishimuta byatumaga ihorana ibibazo na muvunyi wayoboraga inama y'amashuri makuru muri za kaminuza mu kwezi kwawe bibiri na cumi na karindwi iyi kaminuza yahagarikiwe amashami y'ubuvuzi n'ubuforomo muri mutarama bibiri na cumi n'icyenda afungwa burundu mu gihe yafungirwaga amashami y'ubuvuzi hari hariho inkundura yo kurega igikamyo kaminuza gutwara abanyeshuri n'izindi za ibangirije zirimo iya Kahashi i kigali na iniverisite ofu rwanda i butare cyakora muri raporo y'ubugenzuzi ya heke mu mvinyine abandi bayiza akamunyakazi na ba eugene mutimura bavuga ko idafite abarimu bahagije n'ibikoresho bihagije kaminuza yafunzwe yose mbere gato y'umwaduko wa kovide kimwe mu byashingiweho bikaba imyenda myinshi n'ibirarane ku mishahara y'abakozi muri gicurasi bibiri na makumyabiri na rimwe guverineri Kayitesi si uyobora intara y'amajyepfo yavuze ko kaminuza ya gitwe itakwemerwa kongera gukora itarishyura miliyoni magana abiri na cumi n'esheshatu z'imyenda kaminuza ya gitwe yongeye gufungurwa iri mu biganza by'akarere ka buri ruhango iherereyemo ni nako kabitangaje ku mugaragaro nyuma y'itangazo ry'inama nkuru y'amashuri makuru na za kaminuza mu rwanda murabona tuwita babitangajemo bashyizemo ikiganza ba bandi b'abajura bamaze gushyiramo kubifata nyine bino bintu byose bose bamaze kuyifata mu maboko inkuru baranika inkuru nziza ngo bifuza kwiga muri kaminuza ya gitwe mutangire mwitegure kuko iyi kaminuza yemerewe kongera gufungura imiryango yageze mu maboko y'agaciro k'amabandi mushobora kuyizera mukazaza mukanywa akanywa mu gihe nta kintu na kimwe kiratangazwa n'ubuyobozi bwa kaminuza gitwe akarere ka ruhango katanze ikaze ku banyeshuri mu bonyinnyi bacyita nyine n'abandi bifuza kuyigana hagati aho itangazo rifungurira kaminuza ya gitwe ntirisobanura neza niba ifungurwa ifungurwa yose uko yakabaye cyangwa ari amashami amwe n'amwe iyo tangazo muraribona ngibyo bwana na joseph matata uburyo uriya musaza uraye neza gerard afunguwe bihari ibintu byose bamaze mu inzara ubu ni ubushura rwose bwujuje ibyangombwa noneho arangije babwira urukiko bati mu mureke arangije kubirya byose buri mirimo y'uko yari arangije kuba gufunguye umusaza mu murecye atahe ubu se dusoza iki kiganiro aratashye agiye mubye aratashye bamwohereje mu muhanda ni nk'umusaza nkuriya wubatse ibintu nka biri akabikora ku izera akabigeza none ngo atahe ajye mu muhanda ahubwo ntani nuzi niba atashya afite ubuzima buzima mu gihe tuzi ko muri gereza hari abantu bigeze kurogerwamo bakagaburirwa amacupa abandi bakagaburirwa ibiryo bipfuye bikabatera uburwayi nabyo nta nta cyizere na cyo gihari usibye n'ibyo se umutima we umutima uribwira ko buriya ikintu kimukanze gato umuntu w'uriya myaka bashyize muri icyo kintu cyo kumviza ngo ufunzwe burundu ufungwe burundu urengana cyane n'abagabo bamushinjuraga na bo bagafunganwa na buri yaracyagira umutima weya na ba bagabo bafungwe yafunganwe n'abantu bamushinjuraga bariya bafunzwe kubera ko bashinjuraga gerard bavuga bati gerard ntahuriye niba iby'imyobo n'abapfiriye aha gerard ntahari yari yarahunze nawe yaramerewe nabi we yari yarahigwaga muri jenoside urumva ababivuze bose barabuze bati ubwo ngubwo murabafatanya cyangwa barabafunga nibo ububona bari barakatira imyaka umunani urumva bakaba bamaze nk'imyaka ibiri y'agatsi ibintu by'urugomo birababaje byo mu rwanda ibintu by'akarengane ka kandi wa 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 mu yavugaga ubanza nyine yavuze ati ubutegetsi buzakurikirwa habyarimana buzavaho nyuma y'imyigaragara ikomeye izaba mu gihugu hose biturutse ku karengane inzara urugomo n'ubugome bwuzuye igihugu ndetse hari ubugome burenze ubu ngubu ni ubugome ntabwo nta mikorere irimo uyu dukurikiye john muntu ngira ngo iriya ritike tumaze gusoma ndibaza ko imuhaye igisubizo aho yibazaga ati zirare ubwo bamurekuye amaze kubasinyira ko bagiye gufatanya umutungo cyangwa ko awubahariye ni koko bariya niko bariya bavuwayi bakora ntabwo ntibongere kwibaza icyo kibazo maze kukwereka ikimenyetso cy'uko ari bo babifite biba ari mu maboko ubuya nibo babifite bakanda aribo bata neza niba mu maboko ubaramuye kuwe uboneje umuhanda ngo bajye kuba amayibobo akarere ntabwo kigeze karera na rimwe ntabwo mu nshingano z'akarere ntabwo harimo uburezi ntabwo harimo amashuri none iki kigo ni n'ikigo pirive ntabwo cyari n'ikigo cya leta cyari ikigo cy'ababyeyi none kigeze mu maboko y'amagana ariyo mu itangazamakuru mu itangazamakuru baratubwira ngo ntitwe dutanga ingero za umunyamakuru ntatanga urugero kuri we ariko nta kuntu ibi ngibi nabura kubyamagana nari wungirije prefe mu mo mujyi wa kigali muri serivisi narishifite nshinzwe harimo na hari serivisi z'uburezi hari amabwiriza yanditse kuva kuri a kugeza kuri b yemerera ibigo by'uburezi ndetse na za inspecsiyo kuko serivisi zanjye zakoraga za inspection nta kigo minisiteri y'uburezi yemeraga ko um, kugira ngo hadipulome zemewe atari twebwe dushyikirije dosiye y'icyo kigo minisiteri minisiteri ikaba isigaye ikavuga iti abanyeshuri bazarangizamo uyu mwaka noneho bo bazabona diplome zemewe na leta byari serivisi zanjye zakoraga inspekisiyo zigakora raporo twari dufite uburyo tugomba gukora izo raporo ibyo twaheragaho twabona hari utabyujuje tukamushyiriraho inama y'abakozi b'abaspesiyalisite bagenda bamugira inama y'uko ibyo atujuje uburyo abyuzuza kugeza ubwo ibigo byinshi hari ibigo biriya bya hoteli bya pehoti bya pehote ya pehote y'umugore w'akamari umugore no. e wa kamari e, biriya byose eh, minisiteri yabahaye za diplome zemewe mu byiribii bya hoterori kubera ko icyo kigo twakikurikiye nezaereka ibibuze tugifasha nacyo kirishima cyarekiavuga ti bwose eh, twavuga ko ubutegetsi uruhare rw'ubutegetsi rw'inzego z'ubutegetsi ni urugo ntawe nta rundi ahubwo wari uzi ko icyo kigo nacyo baje kugishimuta ikigo cya filomene baje kugishimuta baramufunze avuye no muri gereza ararwara rapfa noneho barangije baza kwiba abanyeshuri abanyeshuri baraza barabiba mama amababi mbese barabapakira babajyana mu rindi shuri inkingi eshatu urizime apeho pe apeho aya madamu mukaba ari bikwereka ko nabyo ni ingingo ibi bamaze kucyubaka cyuzuye mu maso y'ibyo minisiteri ishaka ko ikigo cy'ishuri kiba cyujuje ibikoresho abarimu karite z'abarimu ibintu byose byanditse ku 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 murongo noneho barabisenya barabisenye kandi nkubwira ko nawe wabanje kumufungo uwo mukecuru bariya wanjye baramufunga ngo ngo ni ingabo ya kigali yari n'umututsi kazi nayo w'umucikacumu hakaba umukobwa wa karekezi uriyasebe uko yamuvoma nawe waje gufungwa uriyabona vantire habimana nayo waje gufungwa ntabwo uzamarorerwa inkotanyi zakoze muri kiyagihugu gihugu zakoze ngo atagira ufana izo gufunga ni nzirakarengane inzirakarengane gusa burundu urumva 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 buri munyarwanda wese wari hariya muri kiriya gihugu umubaje yaguha ingero ebyiri eshatu enye eshatu nta ntego kiriya gihugu ukuntu gifite akaga gakomeye cyane cyane aha rero niho nagira ngo dusoreze kugira ngo twereke abanyarwanda ko geraruraye neza yafunzwe azira ibintu bye aho bamaze kubifatira ibintu bye babishyira mu mutungo wa fpr barangije bati taha” ari igisenge ngeri nta bintu ajyamo nta ibintu bye barabitwaye nta nubwo z'icyo asanze ntacyo azaramurana mu muhanda bamuhereye mu muhanda nta kazi nta kintu nta kintu afite nguko ko fpr imugenshi ahubwo n'abaje kumwakira bishimiye ko yafunguwe nabo urabona ko baheze mu gihe muzehe ntarabageraho kubona abantu baza ku manywa bakarinda bageza nijoro bamubuze ntibikwereka yuko hari ikibazo gikomeye cyane twizewe ko wenda bazamufungura akiri muzima akagenda burya ngo akamugakaruta agaturu nibura akajya kureba umukecuru we agapfa kuguma aho ngaho yagira impano akabona ibijumba akarya iyo eh, mitungo bajyane za universite bajyane za hopitali yzabihombye bundi bizabananira ntabwo senye amabanda zabirya birimo noneho abajyaga bafasha ko babonaga erari abikora ntibamenye ko ar afite ko isakira Aba, mm -hmm. imfashanyo abatanga imfashanyo rero bamaze kubona k ibyo bubatse ibyo bavunikiye byose byajya mu gatsiko k'amabandi izabafasha niba zongera kuzitanga buriya ni muriya birarangiye nyine birapfu leta segeza itanga amafaranga kuva aya leta yananiwe gufasha n'abakene bayo leta nayo iriba ubwayo usanga umugenzi w’imari nka hano ku munwa abajura biba biba ariko ayo mafaranga ntabwo baba bayibyo kuko mu yinabajura nibanafungwa amafaranga bagiye muri bagiye aba yagiye muri cya kigega cya kindi kitajya gihaga cya kagame cyongera mu umuco ya kagame bikarangira bigeze muri panama pape naho ngaho bizarangira ni iyi ni besiteli kibungwa nayo ni ukubayiriye n'izindi ni izindi niba na byo hari icyo mbizi ho kiriya gihugu nagihuriyemo n'ibibazo bikomeye cyane bwa na zefu matata ngira ngo bimwe urabiziwe ntabikurikiranye nk'ubu ukurikirane uburenganzira bwo mu muntu nari ufite ibintu nubatse ndara amajoro ngenda igihugu cyose ijoro n'amanywa ibigo by'imfubyi z'abana baruje ibigo by'imfubyi byari byubatse amamodoka ahari abakozi bahembwa za miliyoni buri kwezi amashuri ibigo by'amashuri birimo aho ngaho muri ibi bigo by'imfubyi bitatu mu gihugu hose bakamfunga kubera impamvu zitari nk'izo za gerari ngiye kubona mbona bitagishoboka mfata ifunguzo ikindi ndandika amabaruwa n'impapuro mfata za raporo zose z'imari za kontabiriti ndagenda mubwira muri piyo mugabo ni we wari minisitire ushinzwe ibigo by'imfubyi na ni yewe ibi bintu mu ntotereza nabivanye kuri zeru nta mafaranga mwize mushiramo ariko njyewe abana b'imfubyi ni aba leta dore ngibi abantu bagiye baha amafaranga ngaba dore umubare w'ayo mafaranga namwe muzakomeze mukorane nabo bakomeze abahe amafaranga y'ifashanyo dore amakontabirite yose dore abana murebe ukuntu bameze ukuntu hari abana bishimye abana bafashwe neza mbari ntangarugero muri muri perezidanse umuntu waza gusura u rwanda wese bamuzanira mu bigo byanjye kubera ko hari abana bafashwe neza mu gihugu hose aba badamu basarafinabizi mu ngo uwa ikiri redi yazaga kenshi azanye abashyitsi hari amavidewo menshi yanjye nabo bariya ba uriya mudamu wa mandela garasa masheri wari wa perezida wa musambi aho bose hari amafirime yanjye nabo mbereka uburyo tekinike dukoresha kwita ku bana ibyo byose ndagenda nabifata mbihapiyo mugabo muri minisiteri ndavuga nti njyewe kugira ngo ngire amahoro mbivuyemo mwebwe muri leta muduje amaboko mu nta meza biri byamaze byose byari byasenyutsebaasytseabanaaabari bafite amagare amagare barayafata sinzi ko icyo bayagenje za stok z'imyenda za stok z'ibiryo za stok z'ibi barabiriye mabannbyo kw nta amezi abiri byashize ni rwose ni bakora ni ya leta y'ikoraniro yambaye ishati n'ipantaro ni abantu byose ni mu bisigarane dore abafasha dore ibintu byose mwebwe mukomeze kurera aba bana aho ntarengesheje nta mezi abiri byamaze abana bahise bisanga ku misozi rero urabivuze bihita binyibutsa nyine ibyo byambayeho twakwitangaho urugero iyo ruhari hari n'ibimenyetso ndumva ntacyo bitwaye ariko ni ibintu byabaye bizwi n'imiryango yose imiryango mpuzamahanga abantu bose n'ame ba matata mwakurikirana ibintu by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu mwara bikurikiranye nk'uko byagenze reka ntudusoreze ikiganiro cyacu hano ubwo hanoze matata mu gihe waba ufite icyo twasorezaho umwanzuro inama waha ubutegetsi icyo wabwira abanyarwanda inama wagira abanyarwanda mwana wezef umutata rapo ze rwose ntabwo ndi buvuge menshi cyane ndagira ngo nongere nibutse abayoboye leta y'u rwanda ubu ni urwego rwo kugira ngo batazakorwa n'isoni mu mateka y'igihugu cyacu n'igihugu cyayobowe na guverinoma ebyiri guverinoma y'amabandi guverinoma ikorera ikuzimu guverinoma y'abicanyi guverinoma ko iyo guverinoma yakoze amarorerwa guverinoma y'umusozi irebera guverinoma y'indi ifite abagore beza bambara bakaberwa ifite inteko ishinga amategeko ifite sena ifite polisi ifite ribu ifite inzego zose soko na pe ibyo bita mu gifaransa institution inzego zose za leta izo nzego zose za leta zikaba zarananiwe kurenganura umuturage w'inzirakarengane nk'uyu nguyu uzwi na kimenya bose uzwi n'abaturage ku murenge batazi gusoma no kwandika ariko umuntu nk'uri gerard itegeka imana y'u rwanda inzirakarengane ikarenganira mu gihugu cy'u rwanda hakoreshejwe udutsiko tw'abagizi ba nabi nk'aba basibo mpande mpabure ba muson ni jerome ngendahayo disimasi kamanzi bati mujye kubabeshyira bagafata minisitiri mutimura bagafata sekuriteri wa leta Munyakazi bati mujye kubeshya mu buryo ko univerisite idafite ibikoresho mbese leta ka gatsiko ya leta y'ikuzimu ifite aya mayeri yose yo kujya mu itangazamakuru yo kubeshya yo guhemuka ibi bintu byari bikwiye kuba isomo ry'abanyarwanda nibwo bwa mbere twabona ubutegetsi bufite guverinoma ebyiri imwe ikorera ahatazwi n'indi ikorera ahazwi ariko byose bigahuriza mu kurenganya abaturage mu kwimika abajura mu kwimika ingeso mbi mu kwimika urugomo mu kwimika navuga iki mu kwimika ubugome n’urwango uko ibi bakoreye uyu musaza uraye neza nkuko nabyibutse babikoreye umupfakazi witwa urunira mukakarera n'abana be bane bafunzwe ubu ngubu muri gereza ya mageragere nabo bafunzwe nka gerari uraye neza kuva tariki kuva mu kwezi kwa munani mu bihumbi bibiri makumyabiri nabo mu gihe kimwe nawe uraye neza kuko uraye neza hafunzwe mu kwezi kwa gatandatu abandi bafatwa mu kwezi kwa munani bajya gufungwa urubanza rwabo rwarananiranye gusa bari aho barafunze gusa kandi imyobo imirambo yari muri ibyo byobo ni imirambo y'abantu bishwe n'ingabo za fpr mu rwego bica abantu bari barasigaye mu mujyi wa kigali cyane cyane abari muri kore senta ndetse twabivuze twabikozeho ikiganiro kuri radiyo nkingi n'ubumvisubiyemo uko bafunguye na neza gerard ntibafungure n'abo bana umupfakazi n'imfubyi za simbizi francois wicuwe mu maboko ya FPL kandi nawe yarafunzwe arengana akaba yarahoza ari wa banki nasiyonali kuko mu nzu twarakoranye akaba ari karengane yapfuye mu zindi nzira karengane nyinshi none rero Gerard uraye neza we tugize amahirwe arasohoka nibasore rero n'uwo mupfakazi eh, Petro Nira n'abana be bane numva ari narangirizaho niba mugiri muri cyagihugu hari abantu cyane cyane nabisabye president w'inteko ishinga Donatira mukaba ari azamenye ko uwo mugore Nira mukakarera ari umuturanyi we bari baturanye hamwe inzu ku yindi azamusabire azakore ibi byaburaye neza bibabera isomo barebe ko bafungura abandi bantu bose bafunzwe bazira ibyobo kandi nta ruhare babishyizemo hari abantu b'irusororo hari abantu b'ikabuga nabo bafunzwe barengana muri ubu buryo binasabaga ko bose bafungurwa nka buraye neza gerari kuko bose ni inzirakarengane zageretsweho uruzitiro rw'imyobo irimo imirambo akenshi y'abantu bicwa na fpr fpr rero yari ikwiye kumenya ko ubwicanyi bwayo bwaratahuwe amanyanga yabo yaratahuwe n'izi nzego zabo za feke izi nzego zabo zirenganya izi nzego zabo zikorana n'abajura ibi byose ni ibintu barakwiye guhagarika kuko bazabibazwa ikindi gihe abaturage mu izina ry'abaturage nta mucamanza nta rwego rwa leta rukwiye kuvuga ngo mu izina ry'abaturage ntiwohotere umusaza nk'uriya neza gerard cyangwa n'abo bandi bafunzwe barengana barimo abo mu muryango wasimbuzi franco nkabashimiye rero rwose abari muri cyatsi nkabamushimiye nabi bantu bahuye mu kiganiro nkabashimiye abantu bose bumva radiyo urumuri ari n'abazumva iki kiganiro mu minsi iri imbere kuko ndizera ko iki kiganiro muzareba ukuntu mu gikata mu biganiro byose bya radiyo urumuri mukareba ukuntu mwakyorohereza abaturage bigitwe bakamenya amarorerwa bakamenya n'akarengane k'uyu musaza wubatse gitwe akayirangiza ariko ubungubu bikaba birangiye bamufashe nabi baramuhote baramukamiye mu kitoga ndumva rwose imana ibaho umugisha namwe mwese abagerageza kurwanya aka karengane kandi muri radiyo y'urumuri iri radiyo ya sosiyete sivire murabikora ku buryo bushimishije nzi ko murara amajoro buri munsi mugakora mutabariza abaturage nizere ko n'abantu bagose urugo rw'amatu jean flodice mwana w'umusore bari barashimutanya n'abana be babiri batoya b'imyaka itanu n'imyaka itatu nizere ko abiriwe bagosura urugo rwo guhera saa sita hariya ku gisozi aho atuye ni ko bamuha amahoro nawe bakareka agahumeka cyangwa se niba bamushimutse na none ejo bakazamurekura bagatanga amahoro bagatanga inkumure matuje afurodis nawe ni uko yiriwe nabi yiriranywee ubwoba mu mugoroba kugeza hafi saa mbiri bari batari bamutwara nta muntu n'umwe wamutelefonye bamubwiye ati hari ikibazo iki n'iki ariko abantu bagusura urugo rwe bambaye sibiri bahari ubwo ntihanangiza kuri ibyo nsaba yuko uko uraye neza bagize gutya bakikubita agashyi bakavuga bati reka turekure umusaza twaramuhohoteye kugira ngo tugore uko tumwiba ibintu byose by'igitwe yubatse imyaka n'imyaka nasabaga rwose ko n'amatuje leta y'u rwanda yamuha amahoro polise uh, abayobozi aba ba polisi abayobozi ba ribu abasirikare aba, aba inzego zose za leta zikaya zubahiriza umuturage akubahwa naho kugira ngo bamutoteze bamuhimbira cyangwa bamushinje bashaka murakoze ntitwe tugushimiye ubwana joseph matata kuba wabanye natwe uyu mugoroba kuko inararibonye yawe imyaka kuva mu bwana bwawe wakoresheje uharanira uburenganzira bw'ikirengamuntu bw'abantu barenganurwa ko nta muntu urenganya ubwira inzego z'ubutegetsi ko zirekera abaturage amahoro iyo nararibonye yawe kuba wayidusangije uyu mugoroba tubirebeye mu ndorerwamo kuri kururiya musaza uriya eneza gerard turabigushimiye n'indashyikirwa ndagira ngo nkureke ujye kuruhuka tuzabonane n'ubundi tuganira ku zindi ngingo nk'iyi ngiyi ariko kugira ngo nguzezereho ndagira ngo nkwereke andi majwi n'ubundi nkubi n'andi majwi iyo umutangabuhamya w'igitwe udutekereza birumvikana ko umwirondoro we ntabwo twawuvuga amajwi ye aragoregitse ariko arasobanura neza iriya nzira yose bakoresheje bariya buriya abategetsi bakoresheje kugira ngo bufate uriya mutungo kuko yari abirimo yari yari ahari ibyakoraga byose amanama ibintu byose yari ni nk'iminota ni minota icumi ariko nyuma yaho nurangiza kuyireba ubwo nta kundi ubungu ntarangije ariko reka byumve tugusezeho kandi tukivurije amahoro y'imana ikubungabunge kugira ngo tuzahore tubona umusanzu wawe ku banyarwanda no ku rwanda bw'ananezefu matata ugire ijoro ryiza nawe ugire ijoro ryiza rwose ubwo ndaba mvuye kuri kamera ariko ndabitega amatwi bigaragara ko bafunze iriya shuri kubera yuko mu gihugu hari habaye icyorezo cya korona amashuri yose agafungwa noneho icyorezo kimaze kugenza amaguru makeya nibo batangiye kugenda bafungura bimwe na bimwe amashuri amwe n'amwe arafungurirwa ariko kugeza na n'uyu munsi niyo kaminuza yonyine itarafungurirwa tukaba rero twibaza impamvu gitweyo mu gihe ayandi ma makaminuza yafunguriweyo ntifungurirwe aho kugira ngo ahubwo bafungure kaminuza ya gitwe ahubwo na nyina bakayifunga mu rwego rwo politike ni ibintu bikomeye cyane kuba ikibazo kiri tekinike bavuga yuko kaminuza ya gitwe idafite ubushobozi bwo kurinda korona bwo kwigisha hakoreshejwe ikoranabuhanga bwo guhana intera uburyo leta ibizamo igatanga ubuvugizi kugira ngo kaminuza ya gitwe muri rusange ikibazo rero kaminuza ya gitwe ifite ntabwo ari ikibazo cy'ubushobozi nta nubwo yigeze intere gukora ahubwo ni amananiza byagiye bibaho inshuro nyinshi hari ikintu bavuze yuko kaminuza ya gitwe itabashije gukora ngo ari uko itishyuye imyenda y'ibirarane y'abakozi bayo mu gihe bari bari muri guma mu rugo uretse leta yonyine leta y'u rwanda abakozi ba leta nibo bishyuwe amafaranga bakomeje kubona imishahara yabo mu gihe icyorezo cya korona cyari kiri mu gihugu abandi bose ibigo biba bifungiwe byaba ari ibigo pirive ndetse n'ibigo bishamikiye kuri pirive bishamikiye kuri leta ntabwo byigeze bikomeza guhemba abakozi muri kiriya gihe cya korona kaminuza yagitwe nayo ntabwo yabashije gukomeza kwishyura abakozi bayo nk'uko n'abandi bose batabishoboye mbere yuko nta na reveni zabonekaga zinjiraga muri icyo mu kigega cyabo kuko nta banyeshuri bari bahari ndetse n'ayandi makamyo aza yose yafunguriwe nta na bamwe bigeze bakora icyo gikorwa cyo kwishyura ibirarinda by'abakozi ahubwo hari ibintu bibiri bisa nk'aho byari iby'ingenzi kugira ngo amashuri afungurirwe icya mbere ni ikihe muri kiriya gihe bafunguraga kwaro kugaragaza uburyo abanyeshuri bazabasha kwiga kandi noneho bakarwanya icyorezo cya korona ikindi cya kabiri ari na ho umutego urebye kaminuza ya gitwe itabashije gusimbuka ni icyo bisi ngo ni kwihaza mu bukungu cyangwa se mu cyongereza abakunda kuvuga cyitwa fayinansho sasitayinabiriti ikibazo cya fayinansho sasitemabiriti ni cyo cyabaye umuzi kaminuza zose nta n'imwe yari yabihujije ibyangombwa ahubwo iki cya fayinansho sasitemabiriti abari bafite ubuvugizi abari bafite abantu babavugira ibukuru nibo bemerewe kugira ngo bafungure amashami yayo aha twatanga nk'ingiro nk'amashuri yose ashamikiye ku madini aya mashuri yose yafashe iya mbere mu kongera gufungurirwa nyuma y'uko icyorezo cya korona virusi gitangiye kugenza amaguru makeya gitangiye kugabanya ku baturage amashuri atangiye gufungurirwa abandi bafunguriwe bakurikiyeho ni amashuri y'abantu bakomeye bazwi muri leta twatanga nk'urugero kaminuza yayirika niyo ahoze ari ya porofe duserwa igamba ndetse tukavuga na imirake nubwo ari amashuri ari puvu yabikorera ariko aba afite abantu bakomeye babasha kuyavuganira cyangwa se ari abantu batanga amafaranga agaragara mu cyamu dore yuko n'ubundi abangaba bavuga rikijyana bagaruka n'ubundi bakakomeza kuvuga rikijyana muri ibyo bigo kaminuza yagitwe rero kubera yuko uwayivugiraga atarahari yarari mu manza ibyo ngibyo ntabwo byakunze ahubwo yakomeje kugira ibizazane ikirere cya fayinanisha sasitayinabiriti no kubura ubuvugizi byabaye ituruhu kugira ngo iriya kaminuza yahariya igitwe ikomeze ifungirwe kuko rero barimubivuze ejo nibwo urwego rw'ipolitiki rwaje kugaragaza uburyo fayinanisha sikinabiriti izashoboka uburyo izashoboka ni ugushaka n'ubundi abafatanyabikorwa abantu bavuga ko ijyana abantu bo mu cyama kugira ngo bazaze bafate ibikorwa hariya igitwe babigire ibyabo bitwaje icyo kintu cyo kuvuga ngo kaminuza irananiwe noneho abandi bahashoboye baze bakomeze ubwo rero nk'uko twabibonye twese icyo icyashimangiragaho cyane ngo yagiyeho n'inama n'abayobozi b'igitwe bayobora iriya kaminuza ngo ni ukubakorera ubuvugizi ibyo rero buriya ni ibintu bivugirwa hanze ariko burya mu gikari hari ibindi baba bavuze abanganzire byinshi bagaragaza yuko abana ahubwo bagomba gutanga uburenganzira abandi bantu bakaba baza bakinjira mu byo abandi baruha icyari kizanye rero uriya muyobozi wo mu ntara y'amajyepfo ni icyo ngicyo ni intumwa ya leta yari ije gutanga ubutumwa ivuga iti noneho mwajya mwakwemera kaminuza mukayigurira abashoboye uko mwebwe mwarananiwe ikindi cyari gitangaje nta kuntu inzego za polisi inzego z'umutekano inzego z'iperereza ndetse n'inzego za gisirikare abaha bahagarariye mu rwego rw'intara nabo baza ku byerekeranye no gufungura kaminuza yananiwe ku igaragaza yuko izakomeza gukora itishingikirije ku mafaranga azava mu banyeshuri iki rero ni ikigaragaza yuko ikibiri inyuma atari ibyerekeranye n'amafaranga kaminuza miluwizi yananiwe kubona dore yuko ntayo yabuze ahubwo icyo yabuze ni uburenganzira bwa leta kugira ngo ikore ye na ntarengwa rutoya sinzi ukuntu abantu babasha kubibona kaminuza iyo yo yose cyangwa se ikindi kigo icyo cyo cyose iyo gikora nibwo n'undi muntu wese ushobora gufasha yabona aho yahera iriya kaminuza rero icyo tubona ni uko yabuze abantu babasha kwiha uburenganzira ngo ikore iramutse ifunguye imiryango abanyeshuri bagatangira bakiga byagaragaza yuko abantu n'ubundi ashobora kujya ku rwego rw'idini narwo ruri mu bantu babangamiye iriya kaminuza kugira ngo ibe yakora ni mu mirongo migari leta yashyizeho kugira ngo ibe inyundo yo guhagarika abantu bose batabasha gukora abakiriya bishimye inyuma rero ni bandi abantu benshi ntabwo bazi yuko buriya itorero ry'abadive ubuyobozi bw'itorero ry'abadive ku rwego rwo hejuru ruri mu bantu bagambaniye iriya kaminuza y'igitwe ndetse n'ibikorwa byayo byose kuko burya bivuga yuko ari ikigo ntibure kigendera ku myizere y'abadive ariko noneho umuyobozi wabo witwa hesiloni afatanyije n'abandi bahezanguni bafite ibindi bigo nabyo bya za kaminuza ndetse n'ibya segonderi bagiye bakora ibishoboka byose kugira ngo bagwabize iriya kaminuza yigitwe twatanga nk'urugero nk'uwitwa imana sharire wigeze kuba umuyobozi wa pade ndetse akaza no gushinga n'ikindi kigo uwo nawe ari mu bantu bakomeje mu gutuma kaminuza ya gitwe igira ibibazo uyu nawe aravugwa cyane mu bagambaniye urhaye neza ashakisha abantu bo kugira ngo bashinje neza girari ibinyoma mu rubanza uwundi wa kabiri ni uwitwa ndayisenga wilitoni uyu nguyu we yanabigaragaje kera guhera mu bihumbi bibiri na cumi na cumi na gatatu ibihumbi bibiri na cumi na gatatu gukomeza kugeza ubwo yaje no gushaka gukora imyivumbagatanyi mu kigo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane yitwaje ngo ni umuyobozi wa farije cyangwa se abo bita abasinya cyangwa se abakuru barangije ariko bagize umuryango wa farije ubwo yari umuyobozi wakoresheje y'abadive iri gitwe ikigo gituranye na burayi neza gerard uwo rero nawe ari mu bagiye bakora ibishoboka byose kugira ngo bitwaje inzego bahagarariye yaba ikigo cya koresha badivantisite gituranye n'icyaizapage y'igitwe niriya kaminuza ndetse n'urwego afite mu muryango wa arg akora poropaganda mu banyeshuri barihirwa n'ikigega kugira ngo bakore ibikorwa bibangamira ubuyobozi bwa kaminuza haba imy bityo noneho ishuri barisenye abo ngabo ni ingiro nta nkeya zigaragara kino kimukurikiye ibiganiro bya radiyo urumuri rero ubu ngubu tukaba tubisoreje hano twizera yuko byabanyuze kandi tubasaba kujya muduha ibitekerezo aho mu binyuza murahazi kugira ngo tujye tuboneza umurongo w'ibyifuzo n'ibitekerezo bibanogeye ndetse ibiganiro byacu bigahura nyine n'ibyo byifuzo byanyu reka rero mbaseze hano mbifuriza amahoro n'imigisha by'imana buriya tuzabonana ejo kuko nk'uko mubizi radiyo urumuri ni iminsi irindwi kuri irindwi ntabwo turuhuka kugira ngo mwese buri gihe mujye mugerwaho n'ibiganiro mwifuza kandi n'amakuru mashyashya reka rero tuzahure ejo imana mwese ibarinde kandi ibahe umugisha gurisha umutwe ntibibuze ibiri aho kubaho ibyo uzi guhurisha mu buriri ntibibuze abwo utuma bisanzuye mu kinyarwanda baravuga ngo ntawutwike inyuma yahishe umwotsi ha ya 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 aho guhurisha bakeneye